Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyakomeza rero isengesho twatangiye ry'iminsi 3, isengesho ryo gushima Imana. Haleluya. Uyu munsi rero tugeze ku munsi waryo wa 3. Nubwo rero twafashe iminsi 3 yo gushima, ntabwo ari ukuvuga ko gushima birangiye. Si no kuvuga ngo tubimaze inyuma, ahubwo ubu twari dukoze umwitozo wo gushima. Haleluya. Twari turi mu mwitozo wo gushima, hari ibintu byinshi Imana yadukoreye, ariko Sekibi agatuma tutabibona. Ubwo rero uyu munsi tugiye kujya dutsinda shitani idutera agahinda, ikadutera umubabaro buri gihe, igatuma tudashima kandi hari ibyo Imana yadukoreye byinshi cyane. Muvandimwe rero, muri iyi minsi birishize hari ibintu byinshi wikebutseho, usanga rwose warabikorewe kandi wenda utajyaga utekereza ko wabikorewe. Uyu munsi rero tugiye gukomeza kureba n'ibindi byiyongera kuri bya bindi, kandi noneho ibyo udafite uzavuga uti buriya nanjye nzabibona, kandi n'ibyo wabonye wenda utashimiye uzajya ufata umwanya uvuga uti ibi ngibi narabibonye ariko sinashimiye. Ubu mbese muri make ikintu twakoze muri iri sengesho ni nko gufungura amaso ngo turebe ko gushimira bishoboka. Ejo rero twaganiriye mu gushimira mu mibabaro, kuko nabyo burya birakwiriye. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ari ibibi ari n'ibyiza byose bifatanyiriza hamwe kutugirira umumaro, kubw'ibyo rero dushime muri byose. Haleluya. Dushime rero muri byose, cyane cyane ko ijambo ry'Imana rikomeza kudukangurira ko ubundi kwirata kwacu, kwishima kwacu nibibe muri Yezu. Nitwishimira muri Yezu, nitwirata muri Yezu, tuzasanga tugomba kwiratana iki? Imibabaro. Ntabwo rero byoroshye gushima mu mibabaro, ariko muvandimwe uyu munsi nyemerera naho tuhanyura ariko. Haleluya. Dushimire Yezu ku mibabaro yaduhaye. Haleluya. Muvandimwe, birashoboka ko ubu ejo twarashimye dushima ibyiza yaduhaye, ariko kandi buriya turafata n'umwanya wo gushima ko ariko no ku bibi byatubayeho. Bya bindi we watekerezaga ko ari akaga kakubayeho, bya bindi byakubayeho ukavuga uti ijuru ringuyeho, rya joro ryakubayeho ukavuga uti riryo ntiriri buke, ryarakeye kandi biguteye gushima. Cya gicuku cyanishye ukavuga uti iki cyo nicyo mubabaro, cyararangiye kandi byaguteye kubona ko Imana ikuri bugufi. Kubw'ibyo rero muvandimwe, menya yuko iyo Mana iri bugufiya bwawe itigeze ihava. Maze iminsi mbwira abantu nti ntabwo ya Mana yakoze bya bindi, ntabwo yigeze isinzira, kandi kuko hari byinshi yadukoreye tutanayizi, hari byinshi yadukoreye tutatangira no gusenga. Uyu munsi rero twatangiye gufata gahunda yo gusenga, ntabwo ari bwigiye kwiyemeza kutubabaza, ntabwo yabikora. Ahubwo twebwe nitugerageze duhinduke burundu, kugira ngo icyo yatangiye kuri twebwe izagisohoze, kuko natwe tuba tugomba korohera Imana mu buryo bwo kugira ngo isohoze umugambi wayo kuri twebwe. Ni ukuvuga ngo Imana itangira umugambi wayo kuri twe ntabwo yatugishije inama, ariko imaze kudushyiraho ikaduha ubwenge, ni ukuvuga ngo yadushyize mu mugambi wayo. Haleluya. Imana yakugiriye icyizere muvandimwe, igushyira mu mugambi wayo. Kubw'ibyo rero ntubabaze Imana, ntuyitesha agaciro, ntutesha agaciro umugambi w'Imana kuri wowe, ahubwo yereke ko koko byari bikwiriye, uyereka ariko ko yanatekereje neza no kugushyira mu mugambi wayo. Haleluya. Ubwo rero ibyo ngibyo tuzabikora mu buryo buri wese azagerageza gushima Imana aho ari, mu buryo buri wese azagerageza kunezeza Imana aho ari. Njya mbwira abavandimwe, ntabwo tubereye ku isi kuyuzuza tujya kwituma kuri za tuwarete cyangwa kurya ibiryo by'isi, ahubwo twe tubereye ku isi ko turi urumuri rw'isi, tukaba umunyu w'isi. Haleluya. Iyo rero turi umunyu, ni ukuvuga ngo nitwe tugomba gutera uburyohe mu isi, nitwe tugomba kuboneshereza abari mu mwijima, abari mu isi, muri yasi y'ibyaha, yasi y'umwijima, nitwe tugomba kubaboneshereza, nitwe tugomba kubacanira itara, nitwe tugomba kubacanira urumuri bakamenya aho bajya. Haleluya. Ubwo rero turaza gufata akanya rwose dushima Imana no ku byatubabaje, ariko birakwiriye ko ushima kubw'icyo kigeragezo ufite, birakwiriye ko ushima kubw'icyo kigeragezo kikuri imbere, ndetse birakwiriye no
ko washima kubw'ubwo burwayi. Ni ukuri twemereye Yezu kumufasha gukiza isi. Kubw'ibyo rero niba yaravuze ati agakiza k'isi muri wowe kazaca muri uwo mubabaro, akira muvandi. Reka dushimire Imana rero yaduhaye imibabaro dufite, yatunyujije se mu bigeragezo twanyuzemo. Njya mvuga ni Nyagasani yemeye ko nambara ubusa cyangwa se wambara ubusa muvandimwe mu buryo bwo kugeragezwa, ariko afite gahunda y'uko hari igihe kizagera ugatanga ubuhamya bw'ibyo yagukoreye. Haleluya. Muri izi audio rero abantu benshi barimo gukira, ubuhamya burahari rwose bwinshi. Noneho rero naho wenda tuvuge batabutanga, ntabwo bivuga ko butabaye, bwarabaye. kandi ni ukuri abantu benshi barashima, barashaka gutanga ubuhamya. Ahubwo nkavuga ariko nyamara turatsinde antikristo uri gushaka kutubuza gutanga ubuhamya. Nk'uko wa muvandimwe yatuhaye ubuhamya, ni ukuvuga ngo nk'uko nabibabwiye, nakira ubuhamya bwinshi, nakira mbese abavandimwe buri wese uko akozwe ku mutima aba afite icyo ari bumbwire, kandi byose ni ukuri biba bifite akamaro. Hari igihe rero mpitamo bikeya nkavuga nti ibireka mbigusangize, mvuga nti uwumve yuko Imana dusenga atari baringa, Imana dusenga atari bayari, Imana dusenga ari Imana ikomeye. Erega irakora. Ushobora kuba uri kureba ku ruhande rwo ukavuga uti nge nta kiri gukoreka, ariko abandi muri kumwe biri gukoreka. Kubw'ibyo rero shima no kubw'ibyo abandi biri gukoreka, kuko Imana yabasuye muri iyo groupe murimo igakora ibyabamwe, nibikubera ikimenyetso yuko n'ibyawe biri bukorweho cyangwa se bizakorwaho. Hari umuvandimwe twaganiriye muri iyi minsi, ndamubwira ariko ikibazo abantu bafite ntabwo ari uko Imana idasubiza, ahubwo ikibazo twebwe dufite nta patience dufite. Donc turashaka ngo Yezu mubwire ngo Yezu nkiza, ako kanya nkibivuga mpite nkira. Nyamara ariko tukirengagiza yuko hari distance iri hagati y'igihe ubivugiye n'igihe biri busohorezwe. Harimo akanya. Noneho umuvandimwe namuhaye urugero, ndamubwira nireba nk'ubu ngubu ngewe nicaye muri salo iwanjye, twavuganaga nicaye muri salo, ndamubwira nti rero umwana ashobora kuza akambwira ati mama nkeneye umugati, numva icyo asaba nicyo koko. Noneho nkavuga ni reka nze njye gushaka amafaranga mu isakoshi mu cyumba, noneho nyahe umuntu ajye kugura umugati, noneho ubone kuwurya. Urumva harimo akanya, ni ukuvuga ngo harimo akanya ko guhaguruka kwanjye, harimo akanya ko kuyashaka mu isakoshi. Muzi ko mu masakoshi y'abagore burya habamo twinshi, hari n'igihe uyashaka ukayabura wanayakizemo. Ubwo nabyo ndabivuga ugatekereza ya sakoshi yawe. Njya mvuga ngo ni ubugororangingo, njya nyikorera ubugororangingo nkicara nkabividura byose, ugasanga harimo imyanda, udupapuro, udufagitire, utuntu twose nkabividura nkabikuramo. Ariko nibibura ko byongera kugwamo, sinzi ahantu bituruka pe. Nuko ubwo rero icyo wenda siyo twanaganiragaho, ariko nabwo dushima Imana nayo yaduhaye amasakoshi. Kera nabonaga umuntu utwaye isakoshi nkabona ari umukire. Haleluya. None ndashima Imana yamuhaye isakoshi. Ariko uzi ko tutajya dushima kubw'ibyo. Ntushima Imana yaguhaye inkweto, ntushima Imana yaguhaye umusatsi. Erega twebwe niba natwemeraga ko kutereka umusatsi tukwahoraga twogoshe. Haleluya. Muvandi, ibyo gushima ko bibaye byinshi, reka turangize icyo navugaga. Nuko ubwo ngahaguruka nkajya kureba mu isakoshi, amafaranga wenda nkayashaka nkayabura, cyangwa se wenda nkahita nyabona. Ni ukuvuga ngo hari akanya ko kuyashaka bitewe naho ndi kuyashakira. Kimwe nuko ashobora kunsaba umugati ariko nawe ufite mu by'ukuri, kandi ntafite n'amafaranga. Noneho nkavuga nti reka noneho ihangane mbanze nshakisha aho nyakura, cyangwa se mpaguruke njye kwikopesha. Ko byose birashoboka. Pardon. Icyo rero navugaga cyane muvandimwe, nuko tugomba gutegereza igihe Imana iri bubikorere. Imana rero nayisabye, ngomba gutegereza ko ibanza kubikoraho, noneho ikabishyikiriza. Ubwo umwana ndagiye, umugabo amafaranga ndayabonye,
nyahaye ugomba kujya kugura umugati uraguzwe, nuko umwana akaba abonye umugati. Haleluya. Ariko nubwo abonye umugati ntago umwanya yawusabye siwo nahise nk'umuheraho, kuko byansabye guhaguruka kujya kuwushaka. Byansabye guhaguruka, hari ibyabanje kugira ngo umugati umugereho. Ni ukuvuga ngo habayeho igihe cyo gusaba umugati n'igihe cyo guhabwa umugati. Ni ibihe bibiri bitandukanye. Twebwe rero tuzi ko igihe cyo gusaba ari nacyo gihe cyo guhabwa, ntabwo ari byo. Turasaba tugahabwa, kandi icyo tuzasaba data cyose mu izina rya Yezu tuzakibona. Ariko tugomba no gutegereza ko data abanza kugitegura. Haleluya. Tuvuge rero umwana arashonje, araje ati nimumpe ibiryo. Nibyo koko umwana arashonje, ibiryo koko birahari, wenda tuvuge hari ibirayi, ariko ntabwo ari bubihekenye. Birasaba ko yihangana, ibirayi tukabihata, twarangiza tukabishyira ku ziko, bigategereza iminota bigomba gushya kugira ngo umwana abone ibiryo. Ntabwo rero, nubwo ibiryo birahari ariko biracyari bibisi, agomba kwihangana agategereza ko ibiryo bishya. Ibyo byose rero ni ibintu tuba tugomba gutekerezaho. Noneho rero nayindi ho mvuga nti Sekibi hari igihe adutera kudashima kandi Imana yabikoze. Sekibi rero iteka aza duhagarara imbere atwereka ibitararangiye. Ngo ubuse ngo watinyuka gushima koko, ngo n'ukuntu ngo ibi n'ibi bitakweretse, ngo watinyuka gushima koko, ngo n'ukuntu ngo ibi n'ibi ngo bitigeze bigenda neza. Ugasanga noneho ugiye muri bya bindi bitagenze neza, ugiye muri bya bindi bitakweretse, ugiye muri bya bindi wabonaga nyine bigenda bipfa, akaba ari byo ukomeza guhagararamo, kubera yuko shitani yaguhagaze imbere ntikwereke ko ugomba no kureba aho ibyiza byakorekeye. Muvandimwe rero, uyu munsi twebwe tugiye kwambura shitani imisaya yacu. Haleluya. Tuyibwire ngo mvi ruhande shitani, ndeka nishimirira Imana. Reka rero tubanze tuyishime mu mibabaro twahuye nayo. Reka tubanze tuyishime muri biriya bigeragezo twanyuzemo, kuko byatumye burya turushaho gukomera. Kuko buriya Yezu nubwo imisumari yamubabaje, ariko buriya nayo sinzi niba Yezu navuga ngo ni yashimye, ariko tuvuge wenda niba Yezu ashima, nayo yayishima. Kubera iki? Buriya Yezu abantu benshi agenda yiyereka mu buryo bwo kubabwira umubabaro yagize akiza abantu, ariko abantu ntibabyumve. Abereka cyane cyane inkovu ze, kandi buriya iyi nkovu zanatumye Tomasi yemera. Ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ngo inkovu za Yezu zirimo ikimenyetso cy'uko ari we. Haleluya, amena, amva. Haleluya, amena. Ni ukuvuga ngo nubona Yezu adafite inkovu zamenye ko atari we. Hari abantu benshi cyane Yezu ajya yiyereka, cyangwa se nka marayika w'umwijima akahindura uw'umucyo, kuko ajya amenya kwishushanya imbere yacu. Iyo ariko ukagira ibimenyetso ariko ubimenyeraho, ukamenya uti bamutoboye mu rubavu rw'iburyo hasohoka amazi avanze n'amaraso, ukabimenya utyo. Noneho ukamenya wenda ngo ni mu rubavu rw'ibumoso, ukamenya ngo afite ibikomere mu biganza byombi, ukamenya ngo afite ibikomere mu birenge byombi, ukamenya ngo umwami wanjye yambitswe ikamba ry'amahwa riramuhamangira. Ni ukuvuga ngo aramutse akubonekeye afite inkovu mu gahanga, ntabwo yaba atari Yezu, kubera ko imisumari amahwa amahwa yari kuri rya kamba nayo yaramuhamangiye. Uyu mwami rero mu kuzuka ibyo byose yagiye abikuraho, ariko kandi asigarana inkovu mu rubavu, asigarana inkovu mu birenge ndetse no mu biganza byombi. Noneho rero ubwo izo nkovu, icyo nashakaga kuvuga cyane gikomeye ni uko zimufasha kutwemeza. Haleluya. Rega burya twemerera uko tubonye. Tomasi ntabwo yari yakaniye ati nintagira gutya, ariko tubisubiremo tubisome, ngo nintakoza urutoki rwanjye mu nkovu ze, ntabwo nzemera ko ari we. Noneho Tomasi aje kubona Yezu, Yezu araza aramubwira ati niko Tomasi we, ati koko nubura cyashidikanya. Tomasi ariko ubwo icyo gihe yari agishidikanya.
noneho rero Yesu aramubwira ati noneho zana ikiganza cyawe uzane noneho mbese ushyire mu nkovu zanjye. ubwo kandi ndi kwashaka ngo tuhasome kugira ngo turusheho kuwumva, ariko erega ntabwo ari byo mba ndi guhimba, ni ukuri mba ndi kuvuga ibyabaye. nuko Tomasi amaze kubikora gutya aremera. Haleluya. nuko Tomasi aremera. reka rero tuhashake naho tuhasome uko Tomasi Yezu abonekera nyine abigishwa. Yezu abonekera Tomasi mu ivanjiri yanditswe na Yohani umutwe wa 20 umurongo wa 24. ubwo ugakomeza. reka turebe aho irangirira, ariko burya tumenya umurongo utangira ye ku bwanjye mbavuga ntibirahagije. Twumve. Tomasi umwe muri ba 12 witwaga Didimi, we ntiyari kumwe nabo igihe Yezu aje. nuko abandi bigishwa baramubwira bati twabonye Nyagasani. Haleluya. Pardon. Yankurura ntirashira, ubwo turakomeza tubyihanganiremo. ariko cyakora natangiye guseka Dawundi guseka nuko nkumva riragenda, ariko akantu kakaze kakamfata mu muhogo, ubwo urabyihanganira. ibi ntacyo biri buhindure ku nyigisho, humura. nabyo ariko reka tubishimira Imana. Haleluya. Tushimira Imana iba yatanze nk'ubwo kurwara, haba hari impamvu. kuko ngenzi neza kugenda bwiye abantu nterega nyamara narwaye inkorora abantu bagiye ku mavi. Haleluya. baravuga bati ubusa ucecetse twagira dute, ariko bikanyereka yuko izi nyigisho koko zigenda. Amina. bikanyereka yuko turi kumwe bavandimwe. erega bijya bibaho ko umuntu atsikira kugira ngo abandi bamubwire bati komera, bikabaho ko witsamura kugira ngo bakubwire ngo urakire. ukumva ni byiza. ntabwo wenda babikubwira ngo kwitsamura bite bivaho, ariko wumva kuri kumwe n'abavandimwe. nanjye rero ubwo ngubwo iyo mvuze nawe ninarwaye mukambwira ngo komera, iyo mbega byiza. erega nabyo ntibiraryoshye. cyangwa se umuvandimwe, ubwo ndi kuvuga ngewe, ariko ngewe ndabikunda. njya mbwira Yesu Kristo nkunda ngewe uyu muntu anyeretse ko turi kumwe, kandi nawe urabikunda muvandimwe. ahubwo rero ngewe mu byo turi buze gusengera uyu munsi harimo no kugusabira kugira ngo ugire n'abakuba hafi muvandi, kandi n'abakuba hafi Imana iguhe n'amaso yo kubona ko bakuri hafi. ariko ubwo muza akaga se kibajya dutera kubona ko iki turi hafi cyose ari akaga. reka tubanze dusome, hanyuma nabyo turi buze kubigeraho uyu munsi, turarara nabyo tubiganiriyeho. arababwira ati ninabona mu biganza bye umwenge w'imisumari, kandi nindashyira urutoki rwanjye mu mwenge w'imisumari n'ikiganza cyanjye mu rubavu rwe, sinzemera. urumva ibimenyetso Tomasi asabye? nta nubwo yatekerezaga ati ubwo se yazutsa, ntiyanatekereje ati ubuse ntafite ibikomere. we yaravuze ati ninabona mu biganza bye umwenge w'imisumari, nintawubona, kuko bawumuteye abireba. ko Tomasi impamvu yabivugaga gutyo nuko byamubabaje cyane. Yezu bamutera imisumari, Tomasi yari yahageze. noneho aravuga ati abona ukuntu Yezu ababaye, abona ibisumari ukuntu bingana. noneho rero Tomasi aravuga ati nintabona umwenge w'imisumari kandi nindashyira urutoki rwanjye mu mwenge w'imisumari. nta nubwo atekereza, kuko aravugaga ati Tomasi rero impamvu yasabye gutya nabyo bifite ikindi gisobanuro. ni Yezu uri kubimbwira, nuko iyo misumari iza Tomasi yarayirebye, yarayibonye bayizana, abona ko iyo misumari iruta urutoki rwe, arabibona ko ari binini cyane. noneho babiteyemo abona biramubabaza cyane. noneho akavuga ati ibi bintu biruta n'urutoki rwanjye, kuko urumva ko yababaye cyane. noneho mu kujya gusaba ikimenyetso kimeze gutyo, nuko avugaga ati bijyanze bikunze iriya misumari yaramutoboye isigamo urwenge runini. noneho akavuga ati nintashyira urutoki rwanjye mu mwenge w'imisumari ngo nshishemo mbone birakunze koko. ni ukuvuga ngo nintabona ibyo bikomere, izo nkovu,
kandi nintanazikoraho ntabwo ndi bwemere ko ari we, kuko ibyo byabaye mpibereye. Haleluya. buriya rero birakwiriye ko nawe ujya uvuga uti Yezu turagendana, ariko ajya agira ukuntu rwose tugendana, ninagira gutya tuba dukwiriye rero no kubiga n'ibyo bimenyetso tubigire. Amina. Antikristo ajya yishushanya, niyo mpamvu natwe tukwiriye no kugira ibimenyetso tubona kuri Yesu. Ninabona ibirenge bye biriho ibikomere, ninabona ibiganza bye birimo ibikomere, ubwo se wakwemera ute? Urumva aho ngaho rero ukamenya uko ugomba kubimenya, kuko Antikristo ajya yishushanya, kandi kuko nanjye nagiye mbona amashusho menshi, ukabona Yezu bamushushanyije koko nka Yezu no ku musaraba, ariko imisumari bayiteye munsi y'ikiganza neza neza, aho hari ikiganza gihurira n'ukuboko ugasanga niho batoboye. Ngewe iyo mbonye iyo shusho ndavuga ni uyu ntabwo ari Yezu, kuko Bibiliya avuga ngo mu kiganza ni ahantu hega. Nabyo tujye tubimenya. Hari ukuntu Antikristo rero ajya ajijisha abantu, akabajijisha abantu rero bitonde cyane. Anyiri aho ngaho rero, reka mvuge ku kantu ntabwo ari akantu gatoya, ni ikintu gikomeye Yezu yambwiye ejo. Nyiri aho ngaho reka mavuge. Antikristo ari gukora nibyo, ari kugenda ajijisha abantu mu buryo bunyuranye, aragenda abikorera mu ndirimbo, mu myambaro se, ariko hari ikintu ejo Yezu yampishuriye kandi ndamushima. Hari indirimbo zigenda zaduka ibigezweho birumvikana. Hari indirimbo rero yadutse cyane yo kubyina abantu bakikubita hasi, mbese nibyo bigezweho. Nuko umuntu bahagaze ari kubyina akaba yirambitse hasi akagwa nk'upfuye. Iriya ndirimbo rero abantu benshi ntabwo bumva n'amagambo yayo, n'ibisobanuro byayo ntibabifite, ariko abasenga, ntabwo ari ngewe wabihishuriwe, ngewe ndi kukubwira ibyo Yezu yambwiye. Abasenga bahishuriwe ko iriya ndirimbo ariyo gushengerera se, kuramya se, guserebura ibitambo bitwikirwa ikuzimu, ibitambo by'abantu nyine bicwa kubera shitani. Noneho ni nko kubyinirira, mbese gushimira ibyo bitambo bitambirwa ikuzimu, kuko biratambwa buri munsi. Noneho iyo ndirimbo ikoze ku buryo abo bantu bagwa buri minota ibiri. Yezu Kristo ni mwiza rero. Haleluya. Yampaye rifuti nuko ndi kuzitegura, nari nagiye kureba iyo ndirimbo, nayibonye uko bayibyina. Nabanje kuyibona kuri video, ariko nge nkagira ngo ni ibinyoma byo kubeshya. Noneho rero nabonye n'abayibyina, noneho nababonye, ariko Yezu Kristo yantembereje anjyanayo ndabibonera. Noneho ndangije ndavuga nako se ibi bintu ni ibiki? Ako kanya umuntu araza anyereka igisobanuro cy'iyo ndirimbo, arambwira ati ibi ni ibintu abantu beretswe. Ntabwo bisomye ngo ndekere iyo, ahubwo nubwo haba ari mu rusaku, reka nkubwize ukuri, ni ukuri nta hantu na hamwe utavuganira na Yezu. Ubwo Yezu ndamubwira ibi bintu se kuko ni ukuri? Arambwira ati iyi ndirimbo ibi ngibi ni ukuri. Reka nkubwize ukuri, hari amagambo menshi agenda kuri interinete, abantu bavuga ngo twatangiye ngo noveni, ngo twagize gute, ibintu byinshi cyane bigenda bisirikira. Ntabwo ngewe njya nkunda gusirikiriza ibintu nk'ibyo, sinanabikunda. Ariko icyo ngicyo Yezu yaje amagara imbere, arambwira ati ibi ni ukuri, iri yerekwa ni ukuri, umuntu weretswe ibi bintu ni ukuri. Nicyo gisobanuro cy'iyi ndirimbo. Ubwo rero wenda nshobora kuza gushaka ako gatekste gasobanura iby'iyo ndirimbo, wenda ushobora kuba utarayibona, wenda uzayibona, ariko kubera ko ari ibintu biba biri guturuka ikuzimu se, kiba bagira ngo abantu bamufashe gushengera, gushima ibyo bitambo bitwikirwa ikuzimu, bya amaraso y'abantu amena arya. Iyo ndirimbo izakwira vuba muzayibona, ariko ndagira ngo mbabwire ngo mubyitondemo, kuko ngewe ntabwo nagwa texte y'undi muntu Yezu atanyemeje ko ariyo, kuko ntabwo ari amatekste menshi njya ntanga. Muri izi audio twahujwe nuko nkubwira ijambo ry'Imana, nkaguhishurira ibyo Nyagasani ashaka ko uhishurirwa, kandi
yemeye ko nkubwira, ubwo tukikomereza. Ntabwo rero nemererwa guterura texte z'abandi ngo nzigushye, ariko iyi ngiyi impamvu ngewe nyiguhaye ndi buyiguhe, ubwo birumvikana nuko Yezu yambwiye ati ibi bintu ni ukuri, iyi ndirimbo nuko nguko ibyinwa kandi nicyo ngikisobanura. Kandi ukuntu abo bantu bikubita hasi, ubona ko bikubita hasi nk'abapfuye rwose. Mbese ni ibintu byakabaye, ngiye mvuga ngo byakabaye, mbese ubabonye barambaraye hasi nta ndirimbo irimo wababara cyane, ubona ari nk'imirambo y'abantu koko. Bamwe bagwa bagaramye, abandi bakagwira urubavu, mbese abahagaze bose bahita bagwa bakarambarara, noneho yanahaguruka agahita yongera akagwa. Noneho ikintu cyanambabaje ni ukuntu ubona ari n'abantu b'abasirimu, abantu b'abapapa, abantu se b'abamama, abakobwa, abana bose, ukabona bahagera kuri ndirimbo ukabona bose bikubise hasi. Kavuga umva ibi bintu nabyo ntabwo ari normal ko abantu bumva niwe waba warimbye wumva wakwigaragura hasi, nabyo ntabwo ari byo. Noneho rero icyo kintu ndagira ngo muvandimwe ukimenye, mwe kujya mubyinira shitani mu buryo bwo kwifatanya nayo, mu buryo bwo kwishimira ibitambo by'amaraso y'abantu ikomeje kumena mu isi, kuko irayamena pe. Nubwo rero navugaga iki, navugaga ko tugomba kuba maso kugira ngo tujye tumenya uburiganya bwa shitani. Akaba ari nayo mpamvu Thomas yavugaga ati nibanera ibi bikomere, mbese ntabwo nzemera ko ari we, kuko dukwiriye no kujya tumenya gushishoza. Ko Sekibi azi ko abantu bose bazi ko Yezu afite ibikomere, Sekibi arabizi, ariko noneho akajya ajijisha abantu. Akabajijisha rero mu buhe buryo? Akabajijisha mu buryo bw'uko aza akazana nk'ibyo bikomere akabishyira ahatariho, ugasanga ibikomere biri munsi y'ikiganza. Ntabwo ari byo rero. Yezu yakomeretse mu kiganza, ni mu kiganza no mu kirenge, ntabwo ari hejuru y'ikirenge. Ubwo rero ibyo byose ni ibintu tugomba kwitondera. Hashize iminsi 8 abigishwa nabwo bari bikingiranye mu nzu, noneho Thomas ari kumwe nabo. Yezu agira atya, abahagaze hagati yabo, inzugi zikinze, arababwira ati nimugire amahoro. Hanyuma abwira Thomas ati shira urutoki rwawe hano urebe n'ibiganza byanjye, zana n'ikiganza cyawe ugishyire mu rubavu rwanjye, maze ureke kuba umuhakanyi ahubwo ube umwemezi. Haleluya. Nukuvuga ngo ibimenyetso Thomas yasabye Yezu arabimuhaye, ariko Yezu agamije iki? Ko Thomas adakomeza kuba umuhakanyi ahubwo aba umwemezi, ko adakomeza guhakana ahubwo yemera iby'Imana yakoze. Thomas amusubiza avuga ati Nyagasani Mana yanjye. Aramubwira ati wemejwe nuko mbonye, hahirwa bemera batabanje kwirebera. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Ubwo rero ahangaha icyo nashakaga kuvuga ni iki? Yezu abwira Thomas ati shyira hano. Ntabwo yamubwiraga ngo reba hanyuma ubone gushyira, ni ukuvuga ngo yamwerekaga anamukozaho, anamukozaho. Thomas aremera. Yemejwe n'iki? Yemejwe nuko ikimenyetso yasabye agihawe. Haleluya. Yezu rero ngo ntabwo yanga guhinyuzwa, yanga guhemuzwa. Niko Abanyarwanda bajya bavuga. Guhinyuzwa ni gute? Ni ukuvuga ngo iyo umusabye ikimenyetso Yezu ntago abyanga, arakiguha pe. Icyo yanga nuko wavuga ngo yarahemutse. Icyo kiramubabaza cyane kuko ntahemuka. Haleluya. Hari ikindi gikomere rero cya Yezu abantu benshi bakunze kujyaho impaka. Bamwe ugasanga bagishyize mu rubavu rw'iburyo, abandi mu rubavu rw'ibumoso, kiriya gikomere nyine cy'icumu, abandi bakagishyira hagati. Icyo rero Yezu ambwiye kukumaraho impungenge nuko icyo gikomere, cyangwa se icyo ambwiye kukushimangirira, icyo gikomere kiri mu rubavu rw'ibumoso kuko nirwo rurimo umutima. Haleluya. Urubavu rw'ibumoso. Nubwo ntaho byanditse muri Bibiliya, ariko igisobanuro nuko urwo rubavu rw'ibumoso, burya n'abantu bize biology murabizi ko batubwira ko umutima uri ibumoso. Ubwo rero mu rubavu rw'ibumoso niho bakubise icumu rihinguranya umutima wa Yezu. Ibyo rero reka tubisome mu ivanjiri yanditswe na Yohani kugira ngo tuveho tumenye ukuri, kuko Yohani niwe wabyanditse wenyine.
kandi ntabwo avuga exactement uruhe rubavu. Ubwo rero bamwe bashyira mu rubavu rw'iburyo abandi bagashyira mu rw'ibumoso, ariko ndagira ngo wowe nujya wenda no guhinyura ntugahere ngo iyi ngo ngira ngo ndabizi neza ngo byanditse no muri Bibiliya. Reka ngusobanurire. Yezu amaze gupfa, ubwo ni mu ivanjiri yanditswe na Yohani umutwe wa 19 umurongo wa 31 kugera ku wa 37. Ubwo hari ku munsi w'umwiteguro wa Pasika, kugira ngo rero imirambo itaguma ku misaraba kuri Sabato, kandi iyo Sabato ari umunsi mukuru cyane, Abayahudi binginga Pilato ngo bavune amaguru yabo maze imirambo bayimanure. Nuko abasirikare baraza bavuna amaguru y'uwa mbere n'ay'undi wari ubambanywe na Yezu. Ariko bageze kuri Yezu basanga yapfuye. We ntibirirwa bamuvuna amaguru, ahubwo umwe mu basirikare amutikura icumu mu rubavu, maze ako kanya havamo amaraso n'amazi. Uwabibonye niwe ubyemeza, kandi icyemezo cye ni ukuri, nawe azi ko avuga ukuri kugira ngo namwe mwemere. Ibyo byabaye ari ukugira ngo huzuzwe ibyanditswe ngo nta gufwa rye rizavunika, n'ahandi mu byanditswe havuga ngo bazarangamira uwo bazaba bahinguranyije. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Iyi vanjiri rero turayisanga kwa Yohani honyine. Impamvu rero nyisomye ni ukugira ngo tuvaneho za mpaka abantu bajya bagira ngo ni mu rubavu rw'iburyo, ngo ni mu rubavu rw'imoso, ngo niko handitse muri Bibiliya. Wumvise ko Bibiliya idapresiza ngo mu rubavu, ngo nuko ngo bamutera ngo icumu mu rubavu rw'ibumoso, oya ni mu rubavu gusa. Urasobanukiwe muvandimwe? Hanyuma mu rubavu gusa. Noneho rero Yezu aleluya waduhuje muri izi nyigisho ni ukubwira ngo mu rubavu rw'ibumoso, kubera ko ari rwo rurimo umutima, kuko ryacumu y'amaraso n'amazi byavubutse mu mutima wa Yezu, wo soko y'impuhwe atugirira. Sibyo? Amaraso n'amazi byavuye hehe? Mu mutima wa Yezu, ntabwo ari mu bihaha bya Yezu. Kuko ibihaha iyo bashushanya muri biology berekana ko umuntu afite ibihaha bimwe bijya ibumoso n'ibindi bijya iburyo, ariko umutima uri mu rubavu rw'ibumoso. Haleluya. Umutima uba mu rubavu rw'ibumoso. Ubwo rero kubera ko amaraso n'amazi byavubutse mu mutima wa Yezu, uwo soko y'impuhwe atugirira, turamwiringiye nyine, birumvikana. None ndagira ngo nkubwire ngo ayo maraso n'amazi byavuye neza neza mu mutima wa Yezu, iburyo oya ibumoso. Haleluya. Ariko ntuzongeye kujya impaka ngo no muri Bibiliya handitse ko ngo ari mu rubavu rw'ibumoso, oya ntabwo byanditse, kugira ngo bitaba impaka. Burya rero no kudasoma bijya bituma tujya impaka za ngo turwane kandi zitari zo. Muvandimwe rero aho ngaho ndagufashije kuhumva, kandi nukuri ndishimye ko nawe ubyumvise. Haleluya. Tugiye rero gukomeza amashimwe yacu. Ubu rero Yezu Kristo yambwiye ibyo tugomba gushimira uyu munsi. Nabyo ibyo navuze byose rego ubwo twatangiye gushima, kandi nzi ko wagiye muri mood, ubu nawe watangiye gutaraka. Reka rero ngushyire muri mood cyane. Haleluya. Yezu yambwiye ngo dushime ku bwa byinshi. Rego ubu ndi kukubwira ibyo Yezu yambwiye kukubwira muvandimwe. Reka rero nanjye ngo Yezu yambwiye ngo nkubwire ushime kubwo donc ngo dushime kubwabo yatugizebo. Haleluya. Abo yatugizebo ni ukuvuga ngo ushime kubw'uwuriwe. Haleluya. Uyu munsi, mu minsi ishize cyangwa mu myaka ishize wari umwana muto yuri igitambambuga, uyu munsi uri mukuru. Mu gihe cyashize wenda wari umukobwa, uyu munsi uri umubyeyi cyangwa se uri umugore. Aho waba utarabona urubyaro ariko ntukiri umukobwa. Mu minsi yashize wari umusore, uyu munsi uri umugabo. Wajyaga wumva bavuga ibyo kubaka urugo ukumva ko akubwira bati urugo ruravuna, ntubimenye uyu munsi nawe birakureba. Shima Imana ko yaguteje iyo ntambwe. Mu gihe cyashize hari ukuntu wenda wajyaga ubona abandi batwaye imodoka zabo,
ukavuga uti bariya nibo banyaguhirwa, uyu munsi nawe iyo modoka ukaba uyifitiye. Mu bihe byatambutse wajya kubona abantu baba mu nzu zabo wowe ukodesha, uti bariya nibo banyaguhirwa, wenda uyu munsi Imana yakwihereye inzu yawe. Mu bihe byatambutse wababariraga mu nkambi, vuga uti se nzabona viza ngo ngere mu mahanga, none uyu munsi wagezeyo. Shima icyo uri cyo uyu munsi. Uyu munsi ufite ubwenegihugu bw'ahandi, uyu munsi niba utanabufite uri kubushakisha ubw'ahandi kandi urabufite. Uyu munsi rero hari icyo uri cyo utari cyo ejo hashize. Ejo wari humaniste, uyu munsi uri lisansiye. Ejo hashize wari umuturage, kuko nabyo ni ikintu gikomeye. None uyu munsi uba mu mujyi, ubu wabaye umusirimu. Mu gihe cyashize wari mubi, wenda se utisiga utuvuta twiza, wari ufite uruhu rubi mu maso, none uyu munsi Nyagasani yararuhinduye uri mwiza. Haleluya. Ibyo byose rero Nyagasani yambwiye ngo tubishimire ko hari icyo wari cyo mu gihe cyashize, igihe cyatambutse ari cyo cyagusizeho. Uyu munsi rero ntabwo ukiri wa wundi. Abenshi twabaye ababyeyi, nanjye mu gihe cyashize nari umukobwa, none ubu nabaye umubyeyi. Tujya duhura n'abantu twiganye tukabona ko twakuze koko. Mu gihe cyashize nta mvi nagiraga, ubu ndazifite. Mu gihe cyashize ari byo ntasobanukirwaga, ubu ndabisobanukirwa. Hari ibintu burya umuntu akubaza ukumva nta gisobanuro ufite cyangwa igisubizo, ariko igihe ubwacyo kirigisha. Mwarimu w'igihe rero nanjye yangezeho, hari ibyo yanyigishije abandi batanyigishaga, nabyo reka tubishimire. None rero ubu turakuze. Haleluya. Igihe cyashize wari ufite imyaka, uyu munsi umwaka wawe wiyongereyeho, kandi wa mwaka buriya ntabwo uzagaruka. Naho wenda wabona ko ubuzima bwawe bwitwa ngo ni bumwe, ariko ikikubwira ko butari bumwe nuko umunsi wahise ntabwo ugaruka. Uyu munsi turi abantu bizerwa, uyu munsi turi abantu bagishwa inama, uyu munsi baraduhamagara mu makwe. Haleluya. Baratumira ubukwe nawe bakaguha invitation, ariko kera ntiwatumirwaga, wari umwana cyangwa se wari umuntu udafite agaciro. Uyu munsi uratumirwa. Amina. Ibi byose rero ni ibintu tugomba gutekereza. Mu minsi yashize cyangwa kera wari ufite inkweto imwe cyangwa nta niyo wagiraga, uyu munsi ufite wenda akabati kuzuye inkweto cyangwa imyenda. Genda vuga ndeba ku byanjye, ariko ni ukuri Nyagasani Yezu yarabikoze, ibyo yarabikoze. Ibyo rero yakoze yagira ngo tumushimire. Hari igihe wajyaga gutaha ubukwe ukajya gutira umwenda, kugira ngo ubone uko ujya gutaha ubukwe rwose, ukavuga uti reka njya gutira umuturanyi. Hari igihe wamaraga gukaraba ukajya gutira isabune yo kwisiga cyangwa amavuta yo kwisiga mu baturanyi. Hari igihe wisigaga amavuta yari yose kubera ko icyo wapfaga ari amavuta afata ku ruhu. None uyu munsi umaze kumenya amavuta ajyanye n'uruhu rwawe. Haleluya muvandimwe. Ibyo byose ni ibintu rero dukwiriye gushimira Yezu. Ngiye njya mushimira cyane nkamubwira ko Nyagasani hino kuva mu cyaro umuntu akagera mu mujyi, agera mu mujyi niba namusomeho ko ari umunyacyaro, naryo nishimwe. Hari byinshi rero ngewe nshimira Yezu. Ngiye ku ruhande rwanjye hari byinshi mushimira, arabizi, arabyibuka rwose. Yezu Kristo ajya kungurira kambambiri za umoja rwose, mbese byari bikomeye cyane. Uyu mwami w'amahoro ubu rero kambambiri sinkizirimbana. Ubwo rero twebwe icyo gihe bakizitugurira nizo twarimbanaga. Iwaba ugiye mu misa rwose ukambara kambambiri warimbye. Haleluya. Ndashima Yezu, ndamushima ko kambambiri itakiri umwambaro wanjye wo kurimbana. Nawe ushime kandi muvandimwe. Iyi nawe Nyagasani yaguhaye inkweto nziza, guha congwa, guha za hotaro. Wowe izo ufite ko ari nyinshi bitewe na mikoro ufite nyine, ariko uko biri kose nta muntu turi kumwe muri audio ndabizi ufite inkweto imwe. Yezu Kristo kandi yabimishe ntabwo ufite imwe. Niba unafite imwe ugenda nufite kambambiri ukarabiramo. Ndabizi ko abagabo mukunda kutita cyane ku gikandagizo, ariko niba unafite imwe ufite iyo ukarabiramo, ubwo ni ukuvuga ngo ufite ebyiri. Iyo ukarabiramo niyo wambara ugiye ahantu, cyangwa se niyo wambara wenda ugiye mu munsi mukuru, wenda ntabwo yambara buri munsi, icyo mvuga. Kera wari ufite umwenda umwe, uyu munsi ufite ibiri. Ufite uwo wiriranwa mu rugo n'uwujyana ahantu. Haleluya. Ubwo rero Yezu Kristo yarabikoze.
dusigaye tugishwa inama, dusigaye dutumirwa mu makwe, dusigaye turi abantu natwe mbese amina dufite icyo turi cyo. Amina, haleluya muvandimwe. Iyi wajya ahantu ukaba wakwiyamamariza umurimo uyu n'uyu bakawugutorera kubera ko hari icyo Nyagasani yakugize cyo, hari ubwenge yaguhaye, hari amashuri yaguhaye kuba warize. Haleluya, hari imyaka yiyongereye ku iyo wari ufite ubu wo kwizerwa mu bantu. Koma amashyi ushimire Yesu. Haleluya, koma amashyi ushimire Yesu wakugize gutyo. Koma amashyi bwa gatatu ushimire Yesu wakugize gutyo, aragahora asingizwa ubu n'iteka ryose. Amina. Muvandimwe wanjye, usigaye usinya ku idosiye ntisubizwe inyuma kubera ko ari wowe ufite sinyatire ya nyuma. Nawe wabaye nka Pilato ngo icyo nanditse nacyanditse ye. Haleluya muvandimwe, ushimire Yesu wakwizeye bigeze aho ngaho. Nyamara ni wari uwo kwizerwa, burya cyagiye ukiri mutoya n'uwari kuza kureba abantu bazatera imbere ntiyagushyiragamo, ariko uyu munsi wateye imbere muvandi. Nawe iyo modoka urayatsa rwose ikaka kandi ukayijyaho ukayitwara rwose bikagenda neza. Haleluya. Nawe ayo mahanga ukayajagajaga ukagenda uzenguruka. Haleluya. Wajya mu bandi ntibabone yuko hari icyasha ufite cy'ubukene cyangwa se cy'ikibazo. Amina. Ibyo rero tujye tubishimira Yesu. Ikindi rero yambwiye dushimira, ubwo ni byinshi aho ngaho mvuze bikeya, nawe uribuze kubona byinshi cyane. Haleluya, ufata umwanya uhagije ushimire Yesu. Ngo dushime kubwabo yaduhuje nabo. Haleluya muvandimwe wanjye. Haleluya, amina. Ndashima cyane ko yaduhuje. Haleluya. Yesu Kristo, haleluya, njya mubwira ni uri igitangaza. Amina. Ntabwo Yesu akora ibitangaza gusa, ubwo Yesu ubwe ni igitangaza. Wari ubizi Yesu Kristo ko nari igitangaza? Agire gutyo umwami w'amahoro amuze nawe, none tukaba dukundana tutaziranye, ariko ubwo ijambo ryitwa ndagukunda nirwa nakira murarizi. Bavandimwe muri audio muranyandikira, Louise ndagukunda, Louise ndagukunda, ariko yewe we nkumva birandyoheye rwose. Nkabwira Yesu Kristo nako ijambo ntabwo ari uswa gikunda. Yesu Kristo ni mwiza, ni mwiza cyane. Ajya nsubiza inyuma nkibuka burya rero ibintu byose bitubaho mu buzima biba bifite amateka y'ubuzima kandi bifite aho bikomoka. Ndibuka kera nkiri muto najyaga nkunda guhoberana, nkumva doko kwa kundi umwana abona umuntu yinjiye mu rugo ukumva wamuhobera, nkumva kandi bindi mu mutima, nkakunda guhobera abantu baje kudusura. Noneho kubera ko nonkaga urutoki hakababo ntinya nkajya kwihisha, ariko muri rusange numvaga mfite icyo kintu cy'ubusabane ku bantu bose. Noneho hakaba baza mu rugo babona ndi konka urutoki bakarumbuza, kandi nararukundaga cyane. Rwarandeze, rwaramfashije. Ubwo n'ubuhamya ntatanze kuko buri ubuzima bw'umuntu bugira detaye nyinshi, ariko rero muri uko konka urutoki reka nako nkavuge uko ubushize bwa mbere mu buhamya bwa mbere natanze narakavuze, ariko muri ubu buhamya bwa kabiri sinakavuzeho. Nonkaga urutoki, noneho bankubita sinakundaga kurira cyane, ahubwo najyaga kwihisha ahantu nk'iyo nkera urutoki ngasinzira. Ndashima Yesu cyane ko yandinze inyamaswa zo mu gihuru, ko nagendaga nirukanka njya kwihisha ahantu batari buze kumenya aho ndi, nkiryamira aho ngaho nkonka urutoki ngahita nsinziriraho. Kenshi cyane nakangukaga ndyamye mu bihuru. Ndashima Yesu wandinze ibyo ari byo byose byashoboraga guhungabanya ubuzima bwanjye nkiri mutoya, kuko hari ubwo nakangukaga ngasanga nyine nk'inzoka hafi aho, nkabyuka nirukanka ariko itandiye. Ndashima Yesu rero wandize ibyo ngibyo navugaga rero konka urutoki. Noneho hakaba hari abantu bajyaga banga ko nonka urutoki bakaza bakandwanya. Rero njye mvuga ni hari abantu baba bica ubuzima bw'umwana. Burya rero bajya batubwira ngo niturekere umwana uburenganzira bwe. Njye nanjye ndakwemera ko umwana twamuha uburenganzira bwe. Buriya konka urutoki byaramfashaga cyane, nkanabikunda cyane. Umuntu wese wazaga avuga ngo Louise wonka urutoki, uwo nahitaga numva mwanzi, nkumva ndanamurakariye cyane. Hakaba rero n'abantu baza iwacu baje ngo kureba uko ndya urutoki kugira ngo basige urusenda ibiki byose, ariko nkumva nta cyandutira urutoki rwanjye. Icyo rero sicyo nashimaga cyane, ahubwo icyo navugaga ni iki. Icyo navugaga
nuko nshima Yezu muri uko kuntu yagiye andindira muri ubwo buzima bumeze gutyo. Noneho nawe ndi kukubwira nti ushime Yezu wakuvanye muri ubwo buzima bumeze gutyo. Noneho ubwo nakundaga rero gusabanira abantu, nicyo nashakaga kuvuga cyane, wenda hakagira abo ntinya kubera iyo mpamvu nari nkubwiye, ariko muri rusange numvaga mfite ubusabane ku bantu. Icyo kintu kinkuramo, noneho bigeze muri segonderi byo birakabye. Dukundana n'abana bose twiganaga, kuko twigaga ku kigo cy'ababikira, badutoza urukundo, badutoza gusenga, twarakundanaga cyane, wenda bidakabije, ariko wumvaga nta muntu mwakabaye mufitanye ikibazo. Mu bintu rero nakumburaga nsubiye ku ishuri, habagamo ikintu cyo guhobera abandi bana twigana. Twarahoberanaga nkumva rwose umutima wanjye ururutse. Noneho igihe cyarageze, iyo segonderi nyivamo njya mu buzima busanzwe. Noneho nkajya mbwira Yezu Kristo, niko wanyemereye ko nzajya mpobera abantu kandi mfite umutima wishimye, ariko haleluya, wishimye atari ukubeshya. None ko ntagifite abo mpobera. Yezu Kristo ati ibyo ngibyo nabyo abantu dusengana, dore ngo turahoberana. Mwahoberana nkumva nibyo rwose. Burya hari ukuntu uhobera umuntu babyita gukora imbagara, ukamukora imbagara, kumukozaho nk'imitwe y'intoki. Hakaba noneho no guhobera umuntu rwose ukumva ko bigeze, mbese ntavuga ngo bigeze ku nyota yo guhoberana. Njyewe rero najyaga nkunda guhoberana, bigeze ku nyota yo guhoberana, kandi ariko ntibibe kwishushanya, ahubwo nkumva no mu mutima wanjye rwose biranezereje. Wenda ntihabemo ikindi, nta kindi kibyihishe inyuma, ahubwo nkumva njyewe ndagikunze icyo kintu. Ni ukuvuga ngo Imana rero iguha ikintu izi n'impamvu yacyo. Birakomeje rero, ba bantu tuza kugirana bya bibazo, ndumva naragiye mbivuga ukuntu nyine nabitanzemo ubuhamya, ukuntu wenda harimo abantu bagiye baduteranya bagashaka kugenda babyica. Ariko Yezu Kristo mbere yaraje arambwira atariko ati guhoberana ngiye kubihagarika, ati nge singishaka abantu babahobera, ati kuko ati imihoberano itarimo ukuri ntago nyishaka. Nkabwira Yezu, nako Yezu Kristo nawe urarwaye, abo bantu duhoberana dukundanye, twarangiza isengesho yewe tukajya tugahoberana, nkumva ni byiza duhana amahoro ya Kristo tugahoberana. Nariko Nyagasani wowe utabyishimiye wabobona iki koko? Niko tuba turi guhana amahoro ya Kristo. Ati nyamara iyi mihoberano imyinshi irimo uburyarya, ati abenshi baza kuguhobera bakwishushanyaho. Nuko ubwo rero yaje kubinyereka, icyo nacyo ndakimushimira ko naje kubibona koko, mbona ko yamihoberano koko imyinshi, ntabwo ari yose. Twakame mvuze ngo imihoberano yose, oya, ntabwo ari yose, myinshi yari irimo icyo kintu cy'uburyarya, irahagarara. Noneho rero icyo nashakaga kugezaho uyu munsi, ubwo natangiriye hasi kugira ngo nkugeze uyu munsi, kandi ndi gushima Yezu yamaye noneho umuhoberano wo mu mwuka. Haleluya, amina. Kandi ari kuranejeje nawo, amina. Ubu turahoberana rwose muri audio, nkumva yewe, nkumva ndanezerewe cyane, ku buryo abana banjye bajya bandi kuri telefone, kuriko mama ngo umuntu muri kuvugana ni n'umuvandimwe twahuriye muri audio, we ni n'ukuri n'umuvandimwe wanjye, bati se nuwaheye, ni nago mbizi, ni nubwo muzi. Donc bagatangazwa no kubona ko umuntu namuzi kandi babona mufitiye urugwiro. Haleluya. Buriya rero njya mbona ku rukundo rwo kwa Yezu rutangaje cyane. Yezu ni igitangaza. Yezu rero ndamushimira ko yampuje nawe muvandimwe muri audio. Ubu turakundanye yewe we, mbese ndavuga nti Nyagasani ko twahura n'uyu muvandimwe tugahoberana, kizaba ari icyakabiri, cyambere cyo cyararangiye, twarahoberanye deja muvandi, twarahoberanye. Ndashima Yezu rero waduhuje, kandi abavandimwe benshi cyane nako ni bose muri audio baravuga bati turashima Yezu waduhuje. Hari n'abandi bagisaba kujya muri za audio, mbese muvandi Nyagasani yatwemye iki koko? Ubu ikintu twavuga ngo Yezu Kristo yarakitwemye ni ikihe koko? Nge mbona byose yarabiduhaye, yaranadusobanura ububabare bwatubwira n'ubwo atabwiye abandi, ariko wacece tuka. Haleluya, amina, haleluya. Twaratese, turabatesi ba Yezu. Ubwo rero dushime ko yaduhuje, maze muri uko ko yaduhuje rero mureke twunga ubumwe, mureke tuba abavandimwe. Ariko ubwo siko nayo nagize ikibazo, telefone yanjye igiye gutakaza amakontakiti yose, nkavuga ni umva, wenda amafoto agende, wenda n'ibindi, ariko Nyagasani Yezu, wenda na za audio nazakora izindi zo ntacyo wenda ziri mu mutwe wanjye, ntako Nyagasani Yezu we, kuko audio zo ni aho nazibona muri telefone yanjye, wenda nazibona mu yawe. Nariko Nyagasani we, ni nakaje abavandimwe we, ni nakaje abavandimwe, n'ubu nzongera kubabona. Muvandimwe nibyo nakubwiye, ndakubwira ni rero nubona hashize iminsi 2 nakuvugisha, ntugatinye kumbaza uti byagenze bite, hazaba hari impamvu.
kuko ngewe ku bwanjye numva twavugana buri munsi kandi audio nzitegura buri munsi. Ni ukuvuga rero ngo nita kugeraho buri munsi hazaba hari impamvu wenda itewe na telefone yawe, cyangwa se wenda itewe nuko wenda hari naba nakwibagiwe, hari ukuntu ushaka wenda ndi kohereza nkaba nagusimbuka ntabigambiriye, ahubwo ari kwa kundi nyine wenda bibaye gutyo. Icyo rero ntugatinye kukimbaza. Noneho nkavuganira abavandimwe se ubu bari kwibwiriza bakambaza bati ko tutakikubona uba hehe. Hari n'abahita bacika intege. Hari umuvandimwe ambwira ati njyawe niyo mbona utavuze ati ndari kukubaza. Birumvikana nawe telefone yagira ikibazo, inimero yo nayisubizaho. Naho telefone wenda tuvuge bayitwara, ariko ya nimero yanjye yasubiraho. Ariko kongera kureconstitute amagroupe, kongera ndo kujya gute byafata umwanya, ariko bikazashyira bigakunda. Mbaye nguteguje rero muvandimwe nti haramutse hagize ikibazo, ko n'amatelefone naha barayiba cyane. Haramutse hagize ikibazo ukabona ntavuga, ntuzatinye kumbaza ngo byagenze bite kutamvugishije. Iyi ni uburenganzira bwawe bwo kurikarama. Hari umuntu ujya ambwira ngo none ngo ko twatinze kubona inyigisho ngo ni amahoro, ngo ariko sinishyuza. Oya, nushaka ujye wishyuza, ni uburenganzira bwawe. Erega nanjye uyu munwa ntabwo ngutunza ari uwanjye, umutunza urimo ijambo rigukomeza, ijambo haleluya. Reka dushime Imana yaduhuje. Rero nicyo navugaga, iyo Mana iragahora isingizwa iteka. Ubu rero nsigaye ariko ewe ntabwo ndi butanga ubuhamya bwanjye bwite bw'izi audio, ariko nsigaye ndeba Yesu Kristo nkavuga ni ariko uruhanga rwawe ko rubengerana, buriya wari uzi kuzabengeranira ruwize kuko ariko muvandimwe nkubwire kuki koko Yesu Kristo nanjye nzatanga ubuhamya bwanjye bwite bw'izi nyigisho bw'izi audio. Haleluya, haleluya, amena. Yamaye inshuti z'ukuri, yamaye inshuti nyanshuti, ya nshuti mbwira ni ndapfuye kumva ko gupfa kwa ruwize kwaba ari ikibazo gikomeye. Mu gihe wenda hari uwo nabwira ni ndapfuye akavuga ngo aha ngo ahubwo sengura aho utarapfa. Ariko Yesu Kristo yamaye inshuti tutaziranye amaso ku maso. Hari n'igihe mbwira nk'umuvandimwe nti wazanyohereje agafoto kabyibuze nkavugana n'uwo nzi. Hari n'umuvandimwe ejo twavuganye arambwira ati ndagira ngo umenye runaka muhora muvuga n'uwo ari we. Nkamubwira nti cyose muvandi waje uri marayika buryo uri umuntu, kuko hari ibintu Nyagasani akoresha abantu ukagira ngo ni abamarayika. Icyo ntabwo turi bugitindeho, nzitangira ubuhamya Nyagasani Yesu azanyemerera kubutanga kandi nzabutanga, kandi nimbutanga uzibuke ko hari utwo navuzeho. Nuko rero Nyagasani yatugize inshuti z'umugisha. Noneho rero nge nivugiye muri audio no mu masengesho mu ngabire Imana yampaye cyangwa se yaduhaye, ariko nawe ufite n'ahandi wagiye uhurira n'inshuti z'umugisha. Izo nshuti z'umugisha rero mwahuriye hehe? Hari abo mwahuriye mu isoko, yewe nta hantu umugisha Imana itawushyira. Haleluya. Nta hantu Imana idashyira inshuti y'umugisha. Nta hantu namwe udashobora kuyisanga, no mu isoko ushobora kuyisangamo, no mu kabari ushobora kuyisangamo. Yewe inshuti y'umugisha ahantu hose Imana irayihatereka, kugira ngo ikumvishe ko umugisha utaba ahantu, ahubwo umugisha uba ku muntu. Sibyo? Iyo uri umunyamugisha, inshuti z'umugisha uzisanga ahantu hose wagiye. Kubw'ibyo rero muvandimwe, nawe ufite inshuti z'umugisha Imana yakwihereye. Nanjye mfite inshuti z'umugisha ngenda nkura aho hantu hose. Ariko nukuri muntu no gushima uko uyu munsi tubaye, reka ntacyo nongere nkishime, nubwo nabivuze mu buhamya bwanjye, ariko reka ntacyo nongere ngishime. Njya nkunda Yesu Kristo waduhaye n'igikundiro, ariko n'icyubahiro mubana. Haleluya. Naho naba nagiye kuvuga ijambo ry'Imana, umuntu araza kandi akambwira ngo ariko wa muntu ngo ibyo byose ngo ntusanzwe. Iyo ako kajambo yagacinye mu nkavuga ntariko ninjye ko ari Yesu. Haleluya. Ni ntabwo ari njye, ni Yesu. Amen. Yesu mwiza, nshimishwa no kukwitirirwa. Haleluya. Izina ryiza. Haleluya. Izina ryiza, nshimishwa no kuryitirirwa. Buriya rero kera tukiri abana nibwo umuntu abyumva cyane. Ngewe mbivuga ko ubwana nyine burya umwana aba afite ubusabane. Kera hari ukuntu bajyaga bavuga ngo runaka ukumva umukundiye ko wenda umukunze gusuka mu gukunda gusa, burya abana bagira uko bikundira bije gutyo gusa spontanément nta kintu ahereyeho. None ugasanga uwo mwana yishimiye ko azwi na runaka, uwo runaka yaza wamubona ukumva urishimye, kandi uri umwana nta kindi bigendereye. Kuko ubu ngubu rero impamvu ndi kuvuga ndi kubigeranya n'ubwana, nuko ubu ngubu iyo utangiye kuvuga ngo
ngo wakunze umuntu batangira kuvuga ngo buriya se ngo buriya ngo barashaka ko bazaryamana, mbese bagatangira kubyita ibindi. Ariko urukundo rw'abana rwo ntabwo ibyo ngibyo rubigendaho, mbese ni urukundo navuga ngo ruri original. Umwana aragira gutya akikundira umuntu, yakubona ukabona arishimye, ukabona arasetse. Hakaba n'abana abo bita ibitambambuga, umwana agira gutya yabona umuntu ukabona ararize, yabona undi ukabona arishimye arasetse. Nta kindi kintu ahereyeho, ari uko akwiboneye gusa yakwikundiye. Kera rero tukiri abana twajyaga dukunda kwitirirwa runaka, ukumva ko naho bavuga ko ukundana na runaka byonyine byaba bikunejeje. Noneho rero uyu munsi, haleluya, njyewe rero njya mbwira Yezu ni rwa rukundo rwangumyemo. Harabona kundaga ndi umwana, wenda uyu munsi ntakinabona, ntazi naho bibaherereye kandi nawe byakubayeho. Ariko uyu munsi noneho reka nkubwire, nshima Yezu Kristo, nkamushima cyane kandi nkishimira kwitiranwa nawe. Mbese niyo umuntu yandiye akavuga ariko wa mudamu ngo ukunda Yezu, mba numva nishimye cyane. Iyi nkavuga ni nawe urabibona, nawe surabibona koti uri kubindeba hose, ubu uri kubibona ko Yezu mukunda. Mva mbese na haleluya, nakwishimira ko mbona mbonyeho Yezu. Ubwo rero Yezu Kristo nyine hari igihe mpari ifuta akambwa ati jya ahangaha ngiye kukwereka n'ibindi bihabera. Aya nanicayeho ahantu nkabona hari urusaku, hari ahantu Nyagasani ajya ntembereza nkabona nyine ari ahantu mbese mu isi tuyirimo, ariko burya ntabwo tuyibujijwe kuyigendamo. Icyo tubujijwe ni ugusa nayo. Nuko ubwo rero hari igihe ajya mpari ifuta akanjyana mu isi y'abantu, mbese ndavuga mu bantu mbese bibereyeho mu buzima busanzwe. Burya iyi si irimo abantu batazi ikintu cyitwa gusenga, batanabyitaho, bibera mu byaha pe, ukabona ari nk'ahantu mbese nuko ubwo rero Nyagasani yamaye rifite akanjyanayo, ndicara narangiza nkavuga nishimirwa Nyagasani Yezu, ndabizi ko dukunze kandi utuzi. Mwumva mu mutima Yezu Kristo yaje, nkavuga ne Yezu Kristo we nuri mwiza cyane, we nuri mwiza, uragahora usingizwa iteka. Ubwo aho nicaye umuntu ashobora kureba akavuga ati uriya muntu wicaye hari ko Yezu Kristo turi kumwe, amena, haleluya. Umugisha nicyo navugaga, umugisha kugendaho naho waba wicaye hose uri kumwe na Yezu, amena. Nuko ukazasanga inshuti y'umugisha. Hari n'igihe ugera ahantu ukavuga uti Mana, ibi bintu se wari warabipanze ko nzahura n'uyu muntu aha hantu, ukumva ntabwo ubyumva kubera ko bigutangaje. Tuvuga ugiye gukodesha inzu ahantu, wahagera ukazahura n'undi muntu nawe waje gukodesha, urumva mujya gukodesha ntimwavuganye, ariko akazakubera umukodesha, umuturanyi mu bukode mwiza w'umugisha. Ukavuga uti Mana, ubu se wari warapanze ko uyu muntu tuzahura, ugashima Imana. Njyewe ibyo byose ndi kukubwira byagiye bimbaho, ariko njyewe nasubiza amaso inyuma ngashima Yezu Kristo, ndagushimira gahoro usingizwa, we wamaye igikundiro mu bantu. Uwo tubanye wese tukagirana igihe cy'umugisha, tukagirana ibihe by'umugisha, tukagira ibihe by'umunezero. Nukuri Yezu Kristo ajya bitanga pe. Aho ubaye ukabana n'abantu mu buryo bw'umugisha, mugatandukana muri abanyamugisha umwe ku wundi, mwanakomeza no gutandukana mugakomeza gushima Imana, haleluya. Njya nshima Yezu Kristo abantu benshi yagiye aduha, abantu benshi yagiye aduhuza, abantu benshi yagiye atugiraho neza, haleluya. Yezu reka njye ngushima kuko byose wabikoraga ubizi. Burya rero reka nkubwire muvandimwe, detaye zose z'ubuzima bwawe zaba zifite mu kiganza cyawe. Njya nshimira Yezu Kristo kandi ntabwo natinya kukivuga, nabo babyeyi narabibabwiye. Njya nshima Yezu Kristo ku bwa famiye yamaye. Hari famiye y'umubiri mvukamo, hariyo nashatsemo, ariko hari famiye yindi Nyagasani yamaye. Abantu baraza rwose bansanga mu mubabaro nari ndimo, barantabara. Abo bavandimwe rero nubwo bari kure y'amaso, bari mu Bubiligi, ariko njyewe narabibabwiye, ndavuga ni mu bihe twabanye mu bihe bibi bikomereye u Rwanda, ariko twagiranye ubuhamya bwiza. Ni mu bihe bibi by'igihugu twebwe ntabwo twabigizemo ibihe bibi, twagize ibihe bya roho. Nukuvuga ngo mweze imbuto nziza, nanjye numva ntacyo mbashinja, nukuri Yezu abisingirizwe. Abo babyeyi nukuri ntatinya kuvuga ngo n'ababyeyi banjye, kuko n'ababyeyi banduta bakabaye banambyaye rwose. Abo babyeyi banyereye imbuto, abana babo twarakundanye, nubwo wenda twatandukanye mu buryo tutapanze, ariko Imana yabaye hagati yacu. Ubu rero bari muri audio, ndahamya ko baba bari kubyumva, haleluya. Izo ni inshuti z'umugisha.
ni ukuvuga ngo baza bansanga ntabwo nari mbahamagaye, ahubwo ni Yezu wabahamagaye arabaza, nuko yabonaga ko ari igihe kizagera kikaba igihe cyo gushima kubw'umugisha twaganiriyemo, twabanyemo. Haleluya. Inshuti z'umugisha rero nizo navugaga Nyagasani yaraziduhaye. Inshuti z'umugisha muvandimwe, njyewe mvuga izanjye kugira ngo nawe urebe izawe. N'izo nshuti z'umugisha mvuze twahuye mu bihe byari bikomereye igihugu cyacu, mu ibihe bibi by'u Rwanda, niho izo nshuti z'umugisha twahuye. Bikubwira rero ngo mu gihe icyo ari cyo cyose Imana ikugoborera inshuti y'umugisha. Igihe icyo ari cyo cyose Imana ikugoborera inshuti y'umugisha, kandi aho Nyagasani yapanze kuzahura n'inshuti y'umugisha wowe ntuhazi. Njyewe ikintu nabwira muvandimwe uri muri audio, ndakubwira nti wowe ujye ugenda uramburiye amaboko Yezu gusa, ibindi byose ni uzi icyo ari bukore n'icyo ari bugukoresha. Hari inshuti z'umugisha rero mwahuye ni nyinshi, hari babandi baguhaye inka, hari mbese aho mwaba mwarahuriye ho ntabwo ndi buze kuhamenya, ariko nakubwiye inshuti z'umugisha kugira ngo uzishimire Yezu. Noneho nanjye uranyibutse muri audio, nanjye kandi nakwibutse mu inshuti z'umugisha muri audio, wibutse n'abandi wenda mudahura muri audio ariko kandi muhuriye ku bindi bintu byinshi binyuranye, ariko kandi zabaye inshuti z'umugisha. Iyo abandi rero abo Yezu yaduhuje nabo turi gushimira nyine nabo twashakanye. Naho Sekibi yaba yarabateje divorce muvandimwe, naho Sekibi yaba yabateye kwangana no kugira gutari kushime, buryo wa mwashakanye n'umuntu ukomeye cyane. Ariko ujye utinya umuntu wagukuye mu bandi. Haleluya. Ariko muvandimwe uri kunyumva, izi nyigisho ubu ziri kugera ku ngo zango ziri gushaka gusenyuka. Sekibi yibahenda ubwenge, Sekibi yibabeshya muvandi, Sekibi yiguhuma amaso ngo kwereke ko mwashakanye ari we kibazo kuri wowe, ahubwo ikibazo ni shitani. Ikibazo si uwo muntu, ikibazo ni shitani. Rwana na shitani rero, wirwana n'uwo mwashakanye. Wimukubita igipfunsi buryo uramukubita abyimba itama, ariko Sekibi irasigara iri guseka. Ni umugisha kuba warahuye n'uwo mwashakanye. Wari umukobwa ari umusore, murahura none ubu uri umugore nawe yabaye umugabo. Wenda se wari umukize, umuturage wari umusirimu, aragushaka nuko uva muri cya giturage ubu nawe uri umusirimu. Wenda se wari umukene wafite uko abayeho, arakuzamura none nawe ubaye umukire. Hari abagore benshi bagiye bazamurwa n'abagabo babo, hari abagabo benshi bagiye bazamurwa n'abagore babo. Mbese kuki utahagarara imbere ya Yezu ngo mubwire uti Nyagasani Yezu, nubwo abinyurira ariko ndagushimira ko kamemu nabasha no kugenda mu modoka, ariko nako wagiye utinyuko kakavuga. Noneho tuvuge mwahuye nta nicyo ari we ntacyo afite nawe ntacyo ufite, muhuzwa n'urukundo. Imana yo mu ijuru yabagiriye neza irabahuza, irangije ibaha n'ubutunzi. None Sekibi bahagaze imbere arimo gutangira kumbwira ngo iyi ngo mukire diplome yawe, ngo ubundi se ngo ya modoka ngo arayimusanganye, ngo ubundi se ngo izo nzu, ugasanga wazamuye umunwa, iyo wifashe ku gahanga cyane, kandi kera bajyaga gutuka nawe bifashe ku gahanga. Iyo ugifata mu mayunguyungu maze ukifata ku gahanga, ibitutsi bikaza mu fururizo, byiruka cyane, byiruka utukana. Nakubwiye ko natukanye nyiri umwana, ubwo mbivuga mba mbizi, naratukanaga cyane ko nigeze kuragira. Ubuzima bw'umuntu buba burebure nyine, nibyo mvuga. Mu buhamya natanze ubuhamya buri ngombwa, ariko hari n'ubundi umuntu agenda yibuka. N'ubu rero nubwo turi mu mashimwe, ntabwo ari kuvuga ngo amashimwe ngo ararangiye, uzakomeza wibuka ushima, ngiye ndi kugutungira urutoki, ndi kukwereka. Nuko rero ubwo impamvu mbivuga gutyo, nagiye kuragira, najyaga njya kuragiraho gakeya, noneho nkamwumva ibitutsi by'abashumba, kandi umushumba yagutukaga ntumusubize, wabaga watsinzwe bakanakumwaza. Ngwe warona kandi yagututse ngo kaburi icyo subiza, ngo ni wabuze ijambo ngo kamanjirwa. Ubwo rero kugira ngo utavuga ko wamanjiriwe rero, donc wabuze icyo umusubiza, ubwo agatama nawe gushaka ibindi bitutsi ukagenda ukabishakashaka. Ubwo rero muvandimwe, icyo ngicyo cyagiye kitubaho. Noneho navugaga rero umugore ufata ku gahango gatuka umugabo, mugabo ufata ku gahango gatuka umugore, mugabo ufata igipfunsi cyangwa umugero ugakubita umugore. Iyo ni shitani. Ngewe niyo abantu baje kunyambaza ndabwanerega, wireba uriya muntu uriya siwe, none se arakwanga wiya, ndisi wawe kurambagije yego, none se yakurambagije ngo azaze kukwica, yabonaga uri ikintu cyo kwica se.
ahubwo ni shitani ishaka kukwica, kandi haba hari impamvu shitani kugendagendaho. Njyewe narabibonye ko Sekibi yanga ko twubaka iyi ingo zacu zikomeye. Sekibi ararakara cyane, akajya aca hirya no hino, hasi no hejuru, kugira ngo arebe ko yasenya urugo. Kandi kenshi na kenshi njyewe ibikoresho bya shitani nabonye ikoresha kugira ngo isenye ingo nyinshi, cyane cyane igikoresho gikomeye nabonye ni izo twita inshuti. Za nshuti ndavuga zitari iz'umugisha, twe twahuye muri bwa buryo tukagira ngo ni iz'umugisha, ariko nyuma twaje kubona ko atari iz'umugisha, ko zica hirya no hino zigashaka kubateranya no kubasenyera. Ibyo ni ibintu rero buri wese ashobora kwirebera. Twabiganiriyeho cyane tuvuga ku by'ingo, nibiba ngombwa tuzanabisubiramo, kuko ubu ngubu ndagira ngo naguteguze yuko tugiye kuba dufashe ka pause. Tubanze turuhuke, dusubire mu isengesho tumazemo iminsi, kuko harimo abantu benshi bagiye barizamo rigeze hagati. Kambwira batari ko twebwe nubwo isengesho ryabaye ntabwo twagiyemo rigeze hagati. Ndagira ngo rero ababa bararigiyemo rigeze hagati bongere nabo baritangire. Kandi nongere nkubwire ngo nubwo iri sengesho twarikoze rikarangira, ushobora kujya urikoresha mu gihe cyawe bwite. Bavuga uti ngiye kuzirikana gukora isengesho ry'iminsi 9 cyangwa se 10 nkoresheje ya shapure y'ububabare 7 bwa Bikira Mariya. Ushobora guhera kuri bwa bubabare 7, ushobora kujya wongeraho bwa 3, wenda ku minsi 9 ukafata wenda 2 ukabwegeranya ukabuzirikana umunsi umwe, ubundi ukabuzirikana umunsi ku munsi. Birashoboka cyane. Mbese muri make amasengesho Yesu yarayaduhaye. Burya tujya twumva ngo novene ya Bikira Mariya uhambura amapfundo, burya naho zagiye zikomoka. Naho ngaho nukuvuga ngo umuntu Bikira Mariya aramuhishura, yamubwira ati ujye usenga ugira gutya, icyo ukeneye uzakibona. Amaze gusubizwa nawe arari guhati iri sengesho ryaramfashije, nuko rikomeza rihererekanywa gutyo. Nguko uko amasengesho noveni ukavuga uti ngiye gukora noveni ya Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu, noveni ya Saint Rita. Donc tugira za noveni zinyuranye bitewe n'abagiye bazikoresha zikabazanira ibisubizo, bakazidusiga kugira ngo natwe tubone ibisubizo by'ibibazo byacu. Ubwo rero nanjye iyi ngiyi ndayigusize, uzagira igihe ujye uvuga uti ngiye gukora novene ya za audio. Birashoboka rwose ukavuga uti mu cyifuzo mfite icyifuzo yuko byagenda gutya, none za audio ngiye kongera kuzisubiramo buri munsi, zajya nzirikana ububabare bumwe, buri munsi ububabare bumwe kugeza mburangije. Ibyo rero ni ibintu bishoboka. Twashimaga rero ko bwabo Yezu yaduhaye twashakanye. Noneho nkubwira nti nubwo Sekibi iri gushaka kubereka ko nta kigenda, ariko uyu munsi irukana shitani kwereka ko nta kigenda. Siwe ni shitani muri we, kuko hari igihe Sekibi amutera kuba uwari we, akajya gukanura amaso akagutuka. Za ndirimbo za zindi z'imitoma twajyaga turirimba ugasanga zahindutse, batongo yamenya ko ari nawe agasene no kwirwa n'igihe cyanjye. Kandi yaravugaga ngo niwe muti w'ibitotsi byanjye, ngo ni wowe untera gusinzira, ngo ni mbese za ndirimbo zose ziriho ni nyinshi cyane. Izo ndirimbo z'urukundo z'isi zo wenda se ndi buzisubiremo ni nyinshi cyane, ariko naho ntazisubiramo wenda mu magambo y'abandi bahanzi. Nawe uri umuhanzi w'urukundo rwawe bwite, hari amagambo wabwiye uwo mwakundanye cya gihe mwamenyanaga. Ubwo rero Yezu Kristo aragira ngo usubire hahandi mwahuriye bwa mbere, cya gihe mbese mujya kushakana mwiyumvaga muti. Aho rero niho hazatuma dutsinda shitani. Nidusubira kuri ya soko tuzatsinda shitani ishaka kudusenyera ingo. Ariko numubona avuga ati n'urugabo rw'urugome rutongera bya bindi byose, ubwo umenye ngo ntabwo uri kubaka urugo. Nawe ngo umugore w'umunyamahane, ngo ushire isoni, ngo unuka rwose, ntabwo uzaba uri kubaka urugo. Ibuka intambwe ya mbere. Ariko ubwo uzi ko hari benshi bamurwaniraga, ariko ukaba ari wowe umukukana ngo nakunze benshi nizera wowe gusa, humura sinzakubangikanya nabo. Iyo ndirimbo ntuyizi? Yakunze benshi, akundwa na benshi, ariko yizera wowe gusa. Haleluya. Ngo rwose umubiri uteye ubwuzu, umutima mwiza, nzagukunda iteka igihe ngifite ubuzima,
nzajya nirinda nshuti icyakubabaza. Si wumva tukaziririmba? yewe waba utanayifite rwose ukahaguruka ukajya kuzishakisha uti bavandimwe nimushakire indirimbo ndayikunda cyane, kandi burya uyikunda ufite uyitura. Kera habagaho gusaba indirimbo zasabwe, ngw'iyi ndirimbo ngo nyituye runaka, ngo n'umuryango ukumva urayimutuye rwose. N'ubu turacyaturana indirimbo, ariko cyane cyane twebwe abageze muri Kristo turi gutura n'iz'Imana, ariko n'abatura n'iz'urukundo nta makosa bakora. Haleluya. None rero muvandimwe, ayo magambo umuhanzi yarayaririmbye, iki gihe cyarageze wumva ari ayawe. Hari igihe cyageze ya magambo wumva ni ayawe. Uzi n'utundi turirimbo kera, ubwo ndi kubivuga nawe ukibuka twa tundi wakoreshaga à l'époque, icyo gihe cyawe. Haleluya, twari tugezweho icyo gihe, nawe ukabyibuka. Kandi noneho na madamu agahita yibuka ukuntu yaturirimbirwaga. None uyu munsi akavuga ngo yewe ngo niho bibyansize, ngo aha, ngo iryo jisho ryiza se ngo ndacyarirebwa, wa mubiri uteye ubwuzu, uwo mutima mwiza, tereka reka unamubwiye ko ari njyewe ahubwo turimo twasabye randevu ya divorce, ubu ngubu turi gushaka ku divorce, arimo kumbwira ngo nimusinyire. Sekibura umugome, Sekibura arwana ariko ntutsinda, Sekibura uri mubi dayimoni, uri gusenya ingo z'abashakanye, uri mubi shitani, uri mubi uri umugome. Turaguhambira tukujugunye ikuzimu mu izina rya Yesu Kristo. Shitani uri kubuza abashakanye umunezero w'urukundo rwabo. Sekibura umugome, uri umugome utuma ababyeyi bataryoherwa n'abana babo. Hari ababyeyi benshi ubu ngubu bari kurira babuze urubyaro, ariko n'ababyeyi bari kuvuga ngo biriya byana. Yesu we tabari, ngo nukuri muvandi, turi gushima ku bwabo twashakanye. Njyewe narakubwiye ni nabweze gusama umugabo mwiza n'abana beza. Yesu Kristo yarabampaye, ntabwo yabimpaye, si ibintu n'aba yarabampaye, ndamushima. Haleluya, amina. Ariko ushobora kumbaza ngo ariko se ngo kuhora ushima ngo buriya nta bibazo ugira. Ndabigira kuko turacyari ku isi. Se kibadutereramo imyambi yo gatsindwa, harakomeza akatuteraho imyambi turi ku rugamba, ariko najya gutsindwa hajya nibuka rya jambo ni Yesu we nagusabye umugabo mwiza n'abana beza. Nkagaruka. Ariko se kibaba yarwanye, rega ntabwo nubwo tuba dutanga ubuhamya tuvuga tuti Nyagasani agira neza, ariko ntabwo agira neza mu byo tutahuye nabyo. Kandi nta ntwari itagiye ku rugamba muvandimwe, nkubwire. Uzaba intwari kubera ko wicaye mu nzu yawe, no ku rugamba rukarangira hanze bati mu ntwari rwose uri mureka da, wowe bakwita n'ikigwari. Kugira ngo witwe intwari nuko wagiye ku rugamba, ariko ukanarurwana ariko ugatsinda bikagaragara ko warwanye. Muvandimwe rero, haleluya, njya mbwira abantu ni kuba Nyagasani yaragusezeranyije akakubwira ati ngo ayisezerano ry'urushako ntabwo bivuga ko ugiye kubaka urugo rwubatse muri paradizo. Imihengeri iraza, imivumbi ikaza, ibintu byose bigakonkoboka bikikubita ku nzu yawe, ugasanga yubatse hehe muvandimwe, hehe ku rutare. Urutare dusingiza, urutare ni Yesu, urutare twegamiye, urutare ni Yesu, urutare nitwegame ku rutare, urutare ni Yesu, urutare rukomeye, urutare ni Yesu, urutare. Utegamye kuri urwo rutare, imivumbi iramanuka ikaza igasanga ya nzu yawe yubatse hehe ku musenyi, nuko bigahita biridukana na ya nzu, nuko bikaba birarangiye. Nitwubake rero ku rutare. Turacyashima abo Yesu yaduhuje nabo, abo twabyaye rero nimureke tubashimire. Nukuri ushima abo twabyaye. Ewe mubyeyi wabyaye bivuga ngo birabyana ngo byabaye ibirumbo, nawe cyaba kinkura urumogi, naho nako nawe yaba nk'urumogi cyangwa ari mu biyobyabwenge, ariko n'umwana wawe. Kera mu Kinyarwanda kiza aravuga ngo burabwanjye ni ukuvuga iki? Mwana wo mu nda yanjye. Ni ubura bwawe. Naho yaba kubabaza ntukarebe umwana, si we ni shitani rega. Iyi dayimoni turwana na Antikristo, uzaka guhagarara imbere ahagaze mu mwana wawe. Kandi burya Antikristo nawe yajya kukujomba, ajomba uri bubabare, none se ajomba utababara? Ajomba akoresheje uwo mwana, ajomba akoresheje uwo mwashakanye, ajomba akoresheje inshuti magara.
antikristo ni umugome. Ariko muvandimwe uri muri izi odiyo, reka ngo ukebure nk'uko Yezu yankebuye. Ubu Yezu yanyegishe kutagira umuntu n'umwe ndebaho ikosa. Iyo rije yarambwira ati aho kurireba ku muntu ujye urindebaho. Uyangize ikibazo ndambwira ariko se Nyagasani, nubwo si wowe waneje aba bantu, ngewe abanseka n'abanesha umutwe simbanzi, kuki wowe washyize mu ikorosi bandebamo? Kuki wemeye ko murana? Kuki wemeye ko ngera hariya kandi uzi? Nuko Yezu akavuga ati mwana wanjye we, erega humura narabibonye. Aho kugira ngo urenganye umuvandimwe buryo ugireba Yezu, uko Yezu we akarengane kose yarakakiriye. Burya inkoni wamukubita yazakira, upfa kuba uri gukiza roho yawe. Aravuga ati rero kunsingiza mukaza mukandirimbira ngo dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubawe. Ati ibyo si byo nkeneye. Nkeneye kurivuga riva ku mutima. Haleluya. Arangije atubwira ati si nkeneye ko navuga dawe uri mu ijuru ngo uyirangize ariko. Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubawe, ingoma yawe yegere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Twabigize indirimbo, ntabwo ari icyo Nyagasani akeneye. Data wa twese uri mu ijuru, uceceke ubanze ubyumve. Ese koko ni data wawe nanje? Iyo tuvuga ngo wa twese ni wowe nanje, ese koko ni data? Niba duhuje data, twakabaye tumeranye gutya? Wenda wakabaye runaka ari kwicwa n'inzara ngewe ndi kurya, nakabaye se wenda ndwaye naheze mu nzu nabuzundwaza, kandi uri umuvandimwe. Amva amuvandimwe. Abarokore nibo bagira gutya ngo mwene data se, reka mbyemere. Mwene data cyangwa se muvandimwe cyangwa se sinzi uko wabivuga kose, ariko dukwiriye kureba iyo isano iri hagati yanjye nawe niye nuko duhuye ku mubyeyi umwe. Ese koko tubibanamo nk'abahuriye ku mubyeyi? Nibyo se koko? Ubu tubana nk'abahuriye ku mubyeyi umwe? Aho niho Nyagasani ashaka ko tureba. Muvandimwe rero, wireba umuntu mo ikibazo, murebemo ishusho y'Imana. Ahubwo nashaka kugukanurira amaso ugiye buka ko ari shitani muri we, usenge wice shitani ariko utavuze. Rya jisho ryiza yakurebaga cyagiye wo mwashakanye, burya yari Yezu muri wowe. None se kibi yaramwigaruriye, amuteza inzoga, amuteza ubusambanyi, amuteza kukwanga. Kandi se kibi ajya no mu barozi, njya mbivuga. Abantu baroga abandi, ugasanga abantu cyane cyane rero ngewe uburozi njya mbona nugukwama mu byaha, mbese kuba imbata y'icyaha. Umuvandimwe ambwira ati twebwe iwacu ati imbata ni canard, donc mu gifaransa mu zindi ndimi. Ati si uvuga kuba imbata y'icyaha no kuba niki? Kuba imbata y'icyaha rero nuguhambirwa n'icyaha, ntubashe kukivamo, kikakuryohera ukanicaramo rwose warangiza ukarambye. Niko kuba imbata y'icyaha. Buriya rero iyo umugabo atangiye kujya mu bagore, umugore agatangira kujya mu bagabo, ubwo ruba rwasenyutse se kibaba yarwinjiyemo. Reka rero dushime Imana kubwo abo yaduhuje n'abo yaduhaye, abo bana wabyaye ushime, kuko hari abavandimwe turi kumwe muri odiyo batarabona urubyaro, none nawe urufite uri kurira. Hindukiza isengesho ushime Imana kuko yaguhaye urubyaro. Nge wampaye urubyaro, naje kugushimira, naratunze ndahirwa, naje kugushimira, kandi ibyo wampaye ntubyisubiza, nzakomeza ngushimire. Ni wowe undagiye ukamenyera ikinkwiriye. Haleluya. Twarangiza ngibi byana nabyaye, baka ibi byana nibyaye, ngibi byana byahindutse ibyana. Muvandi koko uneze niba warabyaye icyana, ubwo wowe uri igiki? Nawe uri ikibyeyi. Ubwo rero tugiye guhindura imvugo. Turero mu isengesho ryo gushima, ariko turi gushima impande zose zikaba zitari kurangira ngo dusenge dutandukane. Hari umuvandimwe ngambitange ubuhamya ndakibutsa ko ngako, nubwo kadahuye no gushima ariko nako gushima. Umuvandimwe tuvindimwe neza ku babyeyi bombi,
nuko nkajya mwohereza audio ariko ngo ntabashe kuzumva kubera iki imihibikano yise, ariko haba harimo n'akantu ko indakuzi burya ni ikintu kibi. Nuko azeyo kugira gutya rero ave aho yarari ajya gusura abandi bantu. Ageze yasanga ba bantu ni ibiryo byabo audio, mbese mbere yo kurya, mbese mu gitondo barabyuka, bamara kubyuka bakitunganya, barangiza bagabanza bakumva audio. Amuvandimwe asanga niyo breakfast yaho hantu cyangwa ibiryo bya mu gitondo. Arangije aranyandikira ati mbese uzi ibintu nabusanze nti, ati ubu audio zawe, ati mbese ntushobora no nta nicyo wavuga utarazumva, kuko ku munsi bagenda bazikoraho reference. Umuntu yaje kugira gutya ngo ntago wumvise ibyo twabwiye muri audio mu gitondo, atubwiye utazumvise, rero ugira isoni zuko utanazumvise. Ati bigeze aho, ati rwose baravuga bati noneho reka dushyireho radio, ati mbese ku buryo twese turicara muri salo tukabanza tukazumva, tukabona kujya muri gahunda zinyuranye. Nuko ariko ubwo rero wenda bitari ibanga cyane, uwo muvandimwe yagiye gusura ababyeyi banjye asanga papa na mama mbese ari Europa yabo. Ubwo n'umwe hari n'abandi nabo byagendekeye gutya, uko n'umwana wanjye nawe niko byamugendekeye, aho yagiye abantu yagiye gusura nawe yasanze ariko bimeze. Kandi ubwo mwana naramuhaga audio, ariko namazane ko wazumvise, ngo rega mama ngo urabizi ngo ntabwo nabona umwanya, n'uwo muvandimwe neko audio mwoherereza ujye uzumva. Ati hari igihe numva imwe ubundi sinzumve, mbese muri make bose bari bahuriye kuri icyo kintu, ariko bomba aho bari mu buryo ahantu hatandukanye ubuhamya ni bumwe. Nuko ubwo rero uwo muvandimwe arambwira ati yewe, ati nkubwiye ikintu cyambayeho ntiwacyumva, ati audio zawe narazikunze, ati ubu narazikunze, ati ahubwo nsigaye numva wigisha igihe gitoya, ati ubwo uzi kutangira numva noneho nanjye, ati biryoshye we, ati neza amatwi we, ati nkumva zirarangiye, hata haleluya. Ako niko nashakaga kuvuga, zaramuryoheye kurya, avuga ati ni ngufi. Mu gihe nazimwohererezaga rimwe nimwe akavuga ko se ngo reka ngo mama tantine nangwa atango audio nyinshi, kandi nawe yigeze kubimbwira kwega mama tantine ngo ntabwo umuntu yabasha kuzumva ngo ziba ari nyinshi. None uyu munsi niwe kumbwira ngo ahubwo ngo ziba ari nkeya. Wabyumvise muvandi, hari igihe ziba nyinshi kubera uwuri, hakaba n'igihe zabaye nkeya kubera uko wabyifashemo. Nuko vuga rero ngo duhindukire turi, ikibazo si audio, ikibazo ni wowe. Haleluya. Hari umuvandimwe ambwira ati izi audio sinshaka kuziburira umwanya, ati kuko nawe ndi guteka nawe. Yewe we, mbese mba ndi muri audio ntabwo waziburira umwanya. Erega ni nkuko utavuga ngo wabuze umwanya wo kumva radio, ni nta nubwo uvuga ngo wabuze umwanya wo kureba televiziyo. Ubwo rero muvandimwe, ubwo turi gushima abo twabyaye, twamaze gushima, ariko ubwo ntabwo tuba tubirangije. Njye mbabaye nk'utunze urutoki nawe ubwo urareba. Noneho abo twabyaye rero dushimira Imana yabaduhaye. Umubyeyi kera wari umubyeyi umwana umwe, ariko ubu uruzukuruje, wenda se ufite famiye nini, bishimira Imana. Uyu no mwanya kugira ngo buri wese ashime Imana ku bwa famiye Imana yamuhaye. Haleluya. Shima Imana ku bwa famiye yawe. Hanyuma abandi Nyagasani yambwiye tugomba gushimira nabo yadutandukanije nabo. Haleluya. Nyagasani yadutandukanije n'ibizira, ariko n'ibibari kuko byigeze ko tugera iruhande, ariko Nyagasani abidukuraho. Haleluya. Amena. Hari abo yadutandukanije nabo kandi yabonaga koko bitari ngombwa ko tugendana. Hari igihe Nyagasani Imana yo mu ijuru akureba agasanga uri mu kintu kimeze nk'urujijo kubera ko utazi uwo muri kumwe, ariko Nyagasani akavuga ati iyi nshuti mbi nyigukuyeho. Reka dushime Imana kuba yadukuyeho abo tutagifatanyije urugendo, wenda rimwe na rimwe ukaba unababajwe nuko wenda mutakiri kumwe, ko Nyagasani yaravuze ati aba sinshaka ko mukomezanya, hari impamvu. Muri iyi minsi hari umuvandimwe arimo kumbwira ukuntu agize deception. Umusore yaraje aramubwira ati dukora ubukwe, umwana aritegura, ati ntangira no kugura ibishingiranwa mwwereka n'iwacu, arangira arambwira ati mbivuyemo. Uwo mwana rero urumva arababaye cyane. Ndamubwira ni wibabara, erega nabari ubona bicana kuri za televiziyo n'amaradiyo batubwira
cyangwa bakajya gutenga umugabo ngo yishe umugore ngo arangije ari umugabo ngo wishe umugore arangije aramuhamba arangije ateraho n'indabyo. Ubwo wakumva ko ari umuntu koko wakora gutyo? Ni shitani. Nuko ndavuga ni so muvandi, wibwira ko barya abantu baba batararambagizanye batarakundanye? Buriya rero akaga dufite twebwe cyangwa umugisha dufite n'uwo gusenga. Impamvu mbyita akaga nuko Nyagasani atazakwemerera ko icyo ari cyo cyose kikugwaho. Impamvu mbyita umugisha nuko icyo akurize cyose kiba ari cyiza. Ariko mu isi hari igihe biba ari akaga. Yego kuri ya mukobwa ngo ko amaze kwica ubukwe bwinshira ngo ko abengwa cyane ngo ni umuteramwako. Oya, ntabwo uri umuteramwako, hari ubwo Nyagasani abona ko icyo kintu kije kuko ishushanyaho ari ikintu kibi akakigukuraho. Abandi bakabyita akaga, ariko ku Mana ari umugisha. Nuko rero uwo mwana ndamukaruma kandi arabyumva. Buriya rero icyo Nyagasani atashatse ko kikubaho aba yakiguhungishije. Haleluya. Kandi haba hari impamvu. Abo rero yadutandukanyije nabo, hari abantu bajyaga wenda batuvuga amagambo, umuntu akaza ari inshuti ukamubwira ibyawe byose yarangiza akajya kubiririmba hose, ukazasanga warabaye inkuru yawe ari kimomo, kumbe ari wa muntu witaga inshuti. Abo bose rero Nyagasani yagiye adukuraho, ibyo nabyo dufata umwanya wo kubishimira. Hari abo twatakaje wenda tutabishaka, hari nabo twatakaje wenda sinzi mu buryo ubwo aribwo bwose, hari nabo twatakaje tuvuga tuti Mana shimwa wowe unkuyeho runaka. Haleluya. Ibyo rero dushime uyu munsi muri aka kanya Yesu yambwiye ngo nabo dushime ku bw'ibyo ngibyo. Inshuti mbi, abagambanyi, abishushanya, ibyo byose Nyagasani yabidukuriyeho kugira ngo tumushimire tumusingize. Tugiye rero kurangiza iri sengesho ryo gushima, dushima ku bw'ibyo Nyagasani yadukoreye, cyane cyane ariko reka dushime ku bw'ibyo yadukoreye tutazi. Kuko Yesu yarambwiye ngo mujye mushima ku bw'ibyo mutabonye, kuko nabonaga ko mubibonye mwahangayika cyangwa mwahungabana. Haleluya. Ngewe telefone yanjye wenda yakoze ikimenyetso cy'uko ishobora kuzima ngatakaza amakontakte. Icyo ngicyo ndagishimira ko Nyagasani yayigaruyemo amakontakte, ariko yashoboraga no kuzima bitabaye. Ibyo najya kubona nkabona ntifungutse. Shima rero kubw'ibyo Nyagasani yagusimbukishije kuko birahari. Shima kubw'ibyo yakuvanye imbere kuko birahari. Muvandimwe rero tugiye gufata ka kanya twemeranyijwe muri rya sengesho ry'iminsi 3, tugiye gufata akanya dushime. Haleluya. Tugiye rero gushima Imana. Iyi Mana yacu yarabikoze kandi irabyuzuza. Warabiduhaye urabyuzuza, none natwe twaje kukubwira ko twe n'abacu dushimira. Urakarama. Haleluya. Iyi yarabiduhaye aranabyuzuza, ntabwo yaduhaye ibicagase. Nyagasani Imana yacu ntabwo yaduhaye ibicagase, yaduhaye ibyuzuye, arabisendereza, arangije arabiduha. Buriya rero abantu bagiye kuvoma bavomesha ijerekani banyumva kurushaho. Burya ijerekani irimo amazi makeya ivuna kurusha iyuzuye neza. Nubwo iyuzuye neza wenda iremera, ariko irimo amazi makeya igenda icubangana ibyinisha umutwe. Ku bw'ibyo rero Nyagasani ntabwo yaduhaye ibicubanganya imitwe yacu, ahubwo yaduhaye ibyuzuye kugira ngo haleluya turyoherwe no kubaho. Kandi nyamara ubuzima buraryoshye nubwo abantu bamwe wenda bo babihiye. Ariko ngewe uyu muntu yatangiye kubihirwa n'ubuzima, ndamubwira ni se kibi yagufashe. Buriya dayimoni ajya atera abantu ukumva babihiwe n'ubuzima, ukumva uriyanze, ukumva ndetse no kubaho ntacyo bimaze. Burya babandi biyahura baba bageze aho bumva kubaho ntacyo bimaze, uburyohe bw'ubuzima bwashizemo. Haleluya. Nyagasani tugarurira icyanga cy'ubuzima. Nyagasani duhe kunezezwa n'ubuzima. Nyagasani duhe kumva haleluya izi nyigisha duhe kuziryoherwa. Reka burya no kutaryoherwa n'ibitagatifu nako nakaga. Tujye dusabira abantu bataryoherwa n'ibitagatifu. Iyo ajya mu misango ariko ngo mese zose ngo ni mese noire, ugasanga mu misara ziretse. Hari abantu bakiri mu kintu kimeze gutyo rwose. Iza mese noire nabivuzeho. Nyagasani yaza kureba intungane ntabwo aba yaraje mu isi. Abapadiri naho baba ari abanyabyaha, natwe abajya mu misa turi abanyabyaha. Twese rero turi abanyabyaha, turi mu rugendo rugana mu ijuru. Kubw'ibyo rero padiri tumwubahira umurimo Imana yamutoreye, nanjye nubahirwa umurimo Imana yantoreye wo kujya imbere ya padiri ngapfukama mu mubiri wa Kristo, kandi yamaze wa mugati wahindutse umubiri, nuko twuzuzanye.
haleluya. Kiliziya ikiri mu rugendo twuzuzanya. Ariko nijya kuvuga ngo padiri ni umunyabyaha, nawe uzasanga uri kumutunga urutoki ariko izindi zikureba nawe uriwe. Ubundi se Yezu erega iyo tutaba abanyabyaha ntabwo Yezu yari kumanuka. Kandi reka nongere nkubwire ikindi muvandimwe, niba watekerezaga kuri intungane ntabwo iwanya ari ahangaha naho abanyabyaha ku isi naho abanyabyaha, wenda abanyabyaha babiri nkuko mora mbivuga, reka nongere mbisubiremo. Hari abantu baba batangiriye audio hagati akavuga ati abanyabyaha babiri ninde nande, none se ushaka kuvuga ko ku isi nta butungane buhari? None se ushaka kuvuga yuko niba nta butungane buhari Imana kuki dusaba kuba intungane? Uyu muntu ari kubeshya. Reka nkubwire rero, turi abanyabyaha babiri mu isi. Hari abanyabyaha bajandamye babandi babaye imbata z'ibyaha, bashengerera shitani kandi bakavuga bati iyi niyo mana yacu, bariho abo ngabo. Hari amadini y'ubuyobe ya shitani rwose akavuga bati twebwe ntabwo ari byo gushushanya ngo tuvuge ngo Yezu ku musaraba acuritse cyangwa agize gute, ntabwo twemera Yezu, twemera shitani. Ibyo abo bariho rwose kandi bakaba bakora ibyo ngibyo. Hari n'abandi rero, ubwo abo ni icyiciro kimwe cy'abanyabyaha. Hari noneho n'ikindi cyiciro cy'abanyabyaha bazi Yezu kandi bashaka guhinduka ariko bahora mu ntambara. Yezu wenda ashaka kuba uwawe ariko se kibakaza akamutega umutego akabaraguye. Uwo ni umunyabyaha ari kuri mu rugendo rugana mu ijuru. Nuvuga ngo hari umunyabyaha wicaye mu isi warambije, hari n'umunyabyaha uri mu rugendo. Uwo munyabyaha uri mu rugendo rero niwe Yezu ku musaraba, mu nzira y'umusaraba yigaragarijemo, kuko yaguye gatatu kose abyuka agenda. Bivuga iki? Kugwa kubyuka mu rugendo nuko nguko. Haleluya. Mu rugendo nuko nguko. Ubwo rero njyewe ndi kubwira abanyabyaha tukiri mu rugendo hano mu isi tudashaka kuba imbata z'icyaha. Ariko n'abandi badashaka kuba imbata z'icyaha barimo ibyiciro bibiri. Hari abashaka gukira batababaye, hari n'abavuga bati icyo Yezu yansaba cyose ngo mufashe nagikora. Aho rero njyewe niho nshaka. Noneho muri bya byiciro, donc ni ukuvuga ngo muri bya byiciro icyo ngicyo cy'abarambaraye hasi, twebwe nitumara kwisuzuma tukamara kumenya ko turi babi tugakira, tuzajya kubyutsa babandi baryamye. Kandi tubabwiriza iby'ijambo ry'Imana tukababwira iby'agakiza, n'ukuri bazihana. Bariya rero barambaraye mu byaha ahanini kubera batwebwe. Kubera iki? Bajya kutureba bagasanga turavangavanga. Uyu munsi nemera Imana, ejo nkaba nabivuyemo, bakavuga bati ariko se bundi muturusha iki? Muvandimwe rero umenye ko n'ibyaha by'isi ibyinshi biri ku mutwe wacu twebwe abasenga, kubera ko tudahinduka by'ukuri. None rero ndagira ngo nkubwire ngo n'aba banyabyaha bari mu rugendo nabo barimo ibyiciro bibiri. Hari uri mu rugendo ababajwe nuko agomba kuzagera mu ijuru, akavuga ati uko byamera kose niba ari no gupfira Imana nzayipfira ariko nje mu ijuru. Abo ni baba maritiri hirya no hino ku isi, baba batagatifu Kiliziya ivuga. Yewe hirya no hino ku isi hari abatagatifu banyuranye. Ari abo Kiliziya izi nabi itazi, wenda kubera ko batigeze bamenyekana, ibyo nabivuzeho mu minsi ishize, ariko ari abatagatifu bemeye gupfa aho kugira ngo bakore icyaha, bemeye kubabara aho kugira ngo bababaze Imana. Bemera n'uyu munsi akemera akavuga ati njyewe mfite amafaranga 10,000 wenda ndarya 5 n'umuvandimwe muhe 5, suko nawe 5 bimuhagije, ariko nukavuga ati kurya njyenyine ntacyo byamarira. Kandi koko iyo dusenga tuvuga ngo ifunguro ridutungura iduhe none. Niba wabonye ry'uyu munsi aho n'umuvandimwe, nukuvuga ngo aho kugira ngo urye wenyine murye muri babiri. Hanyuma ukomeza ubwira Imana uti ifunguro rintungurimo, kuko ntabwo Yesu yavuze ngo dawe uri mu ijuru mujye muyivuga rimwe mu kwezi. Oya, yaravuze ati buri gihe musenga mujye muvuga ngo ni buri gihe. Rero nuko ushatse wayivuga buri kanya. Ifunguro ridutungura iduhe none ako kanya karizana. Washaka ukongera ifunguro rintunga rimwe none, ntabwo Nyagasani yananirwa kuguha amafunguro 6 cyangwa 7 8 cyangwa 9 10 bitewe n'inda yawe uko ingana n'icyabona iryo funguro rigiye kugukorera. Niba uribona ugaha n'abandi ukaba ufite imbaga iguhanze amaso abona ko iguteza amaramuko, azakomeza kuguha ifunguro kugira ngo n'aba abandi barye. Kandi tujye twibuka yuko ari ifunguro ry'abandi ribitse mu biganza byacu. Bityo rero ntukagira ingeso yo kwikubira, ahubwo tujye tugira ikintu cyitwa kugabana n'abatagira icyo bafite. Ubwo rero tugiye gusenga dushima kubw'ibyo Nyagasani yakoze tutamenye, uko wenda byari kuduhungabanya, kandi Nyagasani ntabwo ashaka kuduhungabanya. Reka tunashime ku bibi byatubayeho, kuko byatumye turushaho kwegera Imana. Hanyuma ubwo ndi kusa n'ukora resume y'ibyo twaganiriyeho uyu munsi.
dushime ku bwabo yaduhuje nabo, dushime ku bwabo yadutandukanije nabo, dushime no kubwo abo yatugezeho. Muvandimwe, tugiye rero gushima, rya sengesho ryo gushima tugiye kurikora kandi twishimye. Turabanza twishima, ariko natwe twishimire yuko turi mu mubare wabo Yezu yagiriye neza. Erega no kuba kuzi byonyine birahagije, ariko ubuzi ko Yezu yakubwiye ati mwana wanjye runaka, uravuga uti no kuba unzi byonyine birampagije. Muri ba banyabyaha rero bari mu rugendo babiri, nabavuze sinzi niba narangije no kubasobanuraho, nubwo nagiye mbavuga ariko ndumva ntarangije neza. Babiri, umwe afite ubushake bwo guharira Imana ubuzima bwe, undi aravuga ati aha kama nzajya njya mu misa niko bambwiye, ubundi nzakirizwa mu misa. Ibyo bintu byo kuvuga ngo hari umuvandimwe twize kuganira kwakwe ngo ngiye ngo bira ngo mbona ari ubwenge buki, ku muntu ngo akanga kurya ngo ubwo ngo ni amasengesho, ngo ayo masengesho atarya abaho. Ukumva nyine nk'uwo muntu ni umugenzi ugana mu ijuru, yego, ariko atumva icyitwa umubabaro mu rugendo rugana mu ijuru. Wowe rero muvandimwe nturi uwo nguwo, ntabwo uri wa munebwe ugana mu ijuru, ahubwo twebwe turi abanyamwete bagana mu ijuru. Haleluya. Mu mwete ugana mu ijuru rero reka dusenge Imana yo mu ijuru. Haleluya. Dusenge Yezu Kristo. Haleluya. Ndashaka kukwitirirwa Nyagasani kandi ndashaka gusa nawe. Nuko turirimbe nka wa muhanzi wavuze ati ndashaka kuba wawe, nkora ku mutima ndushaho kukumenya. Nuko ubwo rero ndanjye ndashaka kurushaho kukumenya Nyagasani Yezu, nkora ku mutima nanjye ndushaho kukuryoherwa, ndushaho kukunezererwa. Mwami w'amahoro uragahora usingizwa ubu n'iteka ryose. Amina. Muvandimwe rero, amavi hehe hasi, maze dusenge Imana tuyishimire. Amina. Dushime. Haleluya. Dushime Yezu, dushime umubyeyi Bikira Mariya. Kandi nubwo ntamuvuze ntabwo twamurangije, ahubwo ndagira ngo nguteguze yuko nitumara gusubiramo za nyigisho, tumaze kongera kuzisubiramo, tuzongera dutangire n'icyiciro gikomeye cyane. Ntabwo ndi bukikubwire nguteye amatsiko, ariko muvandi ujye ugendana amatsiko. Ariko buryo uzi ko amatsiko atuma umuntu ahora hafi. Nawe nkubwiye ngo tuzaganira kuri ibi, uravuga ngo kuko twabiganiriyeho se oya, nguteye amatsiko y'ikindi kintu. Yewe we, hari umuvandimwe mwambwatereka inyigisho zawe ntabwo zimeze nk'iz'abandi bigisha, ati wumva kuko ari Yezu uvuga. Haleluya. Ni Yezu. Rega njyewe niyo nkubwira ndavuga ni Yezu yambwiye ngo, kandi koko ntabwo muhimbira aba yabimbwiye. Niyo araba yabimbwiye rwose akarara ntembereza, nuko yarangiza akambwira ati maze uze kubimbwira abana banjye. Ni Nyagasani, niba utinze gucya ngo mbivuge, nukuri ibyo nkubwira aba yabimbwiye. Haleluya. Kandi abimbwira kugira ngo arusheho kukunezeza. Ubwo rero ntabwo izi nyigisho ntabwo zuzuyemo filozofi na teoloji na siyanse. Oya. Turi abagenzi bagana mu ijuru, turiganirira ariko iby'ubuzima bwacu busanzwe. Haleluya. Turaganira, ngewe nkakubwira ibyanjye nawe ugatekereza ibyawe, ariko kandi ubu buzima tubusingiriza Imana kuko ariyo yabuduhaye. Haleluya. Imana yaduhaye ubuzima. Imana yaduhaye umugisha, yuzuza isezerano ryayo, itugira abana bayo muri Yesu Kristo. Nihasingizwe Imana se w'umwami wacu Yezu Kristo, we mubyeyi w'ukuri, niwe Mana ihoza. Haleluya. Kristo yaraducunguye mu mibabaro nubwo ari myinshi, ingana n'uguhozwa twamuronyeyemo. Haleluya. Umva, imibabaro ye nubwo ari myinshi, ingana n'uguhozwa twamuronyeyemo. Imibabaro yacu, amina, uko yaba ingana kose, imibabaro yawe muvandimwe yisingirizemo Imana. Hari impamvu Imana iba yarayigwaye. Reka dushime Imana yatubabaje, ariko yemeye ko tubabara. Haleluya. Haleluya. Imana yemeye ko tubabara. Haleluya. Yemeye ko urwara cya kibyimba muvandi.
yemeye yuko rwara ya ndwara, yemeye yuko ugira cya kibazo, yemeye ko uburara rya joro, yemeye ko urara uhagaze cya gihe, yemeye ko ujya mu bitaro kirya gihe, yemeye kubabara, yemeye kuhomba, haleluya, yemeye ko mpomba, haleluya, kugira ngo ndushaho kuyireba. Amina. Uyu munsi ndeba Yezu nkamubwanura gahora usingizwe, wowe wanteje igihombo, ni kuko nabonye abantu kandi nawe ndakubona, nabonye, haleluya, amina, haleluya, nabonye ugutabara kwawe, nabonye igihe abantu bose bampunzeho bakagenda, nabonye ko nasigaranye nawe, haleluya. Erega n'abakunzi bari bahari ariko ntacyo bari bafite bashobora gukora, ariko igihe isi yari itangiye kunyota, amina, waraje Mana, warahagobotse Yesu, warahagobotse, warigaragaje, warahagobotse, amina, haleluya. Muvandimwe we yarahagobotse, haleluya we yarahagobotse, warahagobotse Yesu, haleluya, waragobotse we. Igihe byari byamaze gukomera, abantu batangiye kwibaza ku Mana nsenga, waragaragaye Mana, waragaragaye cyane Yesu, ndagushima cyane, haleluya, amina, haleluya. Yesu we waraserutse, haleluya, waraserutse, uragaragara we, uragaragara Mana, haleluya, haleluya, waragaragaye Mana, waragaragaye, urigaragaza barakubona, amina, haleluya, amina. Yo Mana Yesu Kristo, reka ngupfukame imbere ngushime kubw'igihombo wanteje Yesu. Narahombye, isi irandeba, isi iranyota, ariko ndagushima ko muri uko kwigaragaza, yo Mana, icyo nitaga igihombo ku mubiri cyabaye urwunguko kuri roho. Nabonye ukuntu utabara Yesu, nabonye imanga ikomeye cyane nari ngiye kugwamo, unyereka umpaye amababa ndaguruka ngwa ku wundi musozi, ngwa kwibuye, haleluya, ngwa kwibuye, maze ngo nega amakuru utare rukomeye, ariko unyereka ko iyo manga iyo nza kuyigwamo nari kwibagirana burundu. Niwemeye ko ngwa muri ya manga Mana, haleluya, ndagushima. Nubwo abantu benshi babonaga byarangiye, haleluya, Yesu ndagushima cyane. Aho babona ko byarangiye, aho bavuga bati ibyo birarangiye, niwe uhera ugaragara kuko uri, haleluya, kuko uri Imana, ukagaragara ukigaragaza, ariko bakavuga bati yo yarapfuye. Yesu mwiza, byageze ahantu abantu bangiriye neza batangira kunyigaruka, barakavuga ngo ariko ngo ubundi ngo twamugiriye neza ngo dushaka iki, ariko ngo ubwo ni Imana iri muri we. Yesu mwiza, ndasabira imbabazi abantu bitwaye muri ubwo buryo, kandi barahari Mana, n'ubu bafite isoni zo kunyegera no kundeba kubera ko batigeze bashaka ko tugendana mu nzira y'umusaraba, barahari Mana. Kandi ugakomeza kumbwira ngo abagira nabi bose bazahinga ariko ntibazeza, naho byakwera bazasara ariko ntibazahunika. Yesu mwiza, sabangirira nabi gusa, nabagira nabi muri rusange. Yesu rero ndagushima ko abo duhuriye muri Zodiyo, abo turi kumwe muri uru rugendo, batazongera kurangwa muri uwo mubare w'ababi. Yesu ndagushimye cyane, ndagushimye igihombo wemeye ko ngwamo cyambereye urwunguko kuri roho. Yesu, igihe cy'umubabaro n'amarira nibwo warushijeho kunyiyereka, nibwo wanyeretse yuko ushobora byose, nuko uranyegera urampoza Mwami, umporeza abana, haleluya, umporeza umugabo, haleluya. Yesu mwiza, Yesu ndagushima. Ubwo urugo rwari rutangiye gutererwa hejuru, abadayimoni bashatse kurugabaho ibitero, haleluya, basanze uri Imana iruhagazemo, basanze burya wa munsi twakoraga mariage wari umunsi wowe wihereye umugisha, kandi ko arya amagambo yatuvuzweho dusezerana hari wowe wateye abadusezeranyije kuyavuga. Yesu, wanyeretse yuko byose burya biri mu mugambi wawe. Yesu mwiza, ndagushima. Reka ngo shime ndi kumwe n'aba bavandimwe, hari
byinshi bibababaza, hari byinshi bibaremereye, ariko ntibajyaga bibuka kubigushimira. Ariko Yezu muri aka kanya reka tubigushimire mwami wanjye, reka tugushimire. Reka nongere ngushime kubw'ingo zitubatse uri gusenya, n'ukuri abantu babana badafitanye isezerano. Hari benshi wanyujije muri izi audio ubereka ko urwo rugo rwubatse muri ubwo buryo utarushyigikiye. Bamwe bafata imwanzuro baravuga bati ni ugutandukana cyangwa se tugasezerana. Ndagushima rero kuba bakuye mu cyaha cy'ubusambanyi. Yezu ndagushima cyane. Ndagushima rero kubw'ibyo wadukoreye byose. Twaganiriye muri izi audio, twaganiriye mwami muzima, haleluya, twabiganiriyeho, twavuze Yezu mwiza, ya haleluya. Yezu wanjye ndagushima cyane, haleluya we, ndagushima Yezu. Iyo nkugeze imbere ngo nje gushima birananira Yesu, bikananira Yezu, bikananira Yezu, birananira kubera ko biba birenze umunwa wanjye. Warakoze cyane, ariko buriya nubwo ndagushimira reka nongere mbisubiremo ku nshuro ya mbere ngushimira ko wanyimenyesheje Yezu, rikaruhura. Waraturuhuye, abakuriho twese twararuhutse. Ibindi bikurikiyeho Nyagasani nabyo nzakomeza ngushimire. Wabikoze ubishaka Yezu. Reka ngushimire inshuti nziza wampaye muri izi audio. Yezu mwiza, Yezu ndagushima kubw'abantu bateze amatwi audio. Ndabagushimira mwiza, ndabagushimira kuko Yezu mwiza, aba bantu bose bari muri izi audio, Yezu mwiza ndabagushimiye kuko babaye inshuti nziza, babaye abavandimwe biza. Haleluya, ndagushimye aho turi kumwe muri izi audio, ariko ku buryo bw'umwihariko babandi wanyegereje Yesu we. Hari amazina mpora nkwereka, ndongera ndayakweretse. Yezu mwiza, warabisobanurira ambwira uti ndi Imana itigomba ibitambo, ariko unuye igitambo ndamushima. Nanjye rero Nyagasani Yezu mweretse abantu twahuriye muri izi nyigisho ko kavuga bati birakwiye ko dufasha ubutumwa, buri wese witanga ku ruhande rwe. Ndasenze musabe umugisha, nzamuye amaboko ngerekeje mu ijuru. Yezu wanjye we, ndabakweretse bose. Yezu mwiza, Yezu mwiza, ndabakweretse bose aho twahuriye muri izi audio, ariko ku buryo bw'umwihariko abantu bumvise uyu murimo utagomba guhera mu kanwa ka Louise, bagakora ibishoboka byose ngo uyu murimo utere imbere. Ubwitange bwa buri wese mwiza wanjye ndabukweretse, kandi warambwiye ngo icyo nzagusaba ngikuye ku mutima ngo uzakimpa. None mbasabiye umugisha Yezu mwiza, sabye umugisha kubangiriye neza bose, sabye umugisha kuwanyambitse natangiye kwambara ubusa, sabye umugisha ko wampaye guseka ntangiye kurira, sabye umugisha ku gihugu cyose abarimo, sabye umugisha ku muryango we wose. Yezu Kristo mwiza, birananira kuba nakubwira amazina ariko sinyavuze kubera yuko uyazi, ariko ndi gusaba umugisha ku bantu bose bampaye guseka. Yezu umusonga urababaza. Umuntu rero wiyemeza gukuramo umwambaro we akantiza umwambaro we mu gihe cy'ubukonje, Yezu umusabiye umugisha, kandi nawe ntazigera akonja kubera ko yangiriye neza. Ahubwo ujye uhora umushyushya mwiza, kandi urabishoboye. Yezu Kristo mwiza, murankubwira ngo guseka mu isi biragoye, ariko abantera guseka nawe ujye ubasetsa mwami wanjye. Yezu Kristo arambwiye ngo impano zawe urazirindiye, kandi kwaguka k'uyu murimo kuri mu biganza byawe.
urambwira ngo nintuze ngo kuko uzabikoresha abantu ntazi ngo kandi ntanatekereza. Icyo gihe ubwo nakuririraga iryo sezerano wampaye sinaryumvise, ariko ubu ndaryumva. Nabonye ko hari abantu wahaye umutima mutagatifu. Yezu ndagushima cyane. Mwami ndagushima. Kandi ba bantu bose twashyizeho ka kamenyetso imbere y'amazina yabo, Yezu Kristo ubaha umugisha kuko uri mwiza, urabizi uri mwiza. Naho ku isi ntabasha kubashimira, ariko mu ijuru wandike, waratubwiye ngo uzaduha karijana mu isi ndetse no mu ijuru. Karijana yo mu isi ujye uyibaha, kandi niyo mu ijuru ukomeze uyibahe. Abantu bose turi kumwe muri izi nyigisho baha umugisha, bose bahahe baronke, babyaye baheke, batume, haleluya, batume kandi ingo ziri gusenyuka uzitabare, abarwayi ubarebe, abarwaje ubarebe, ababuze ibyangombwa ubatabare, abari mu buhungiro Mwami mwiza uko bwaba bumeze kose, imfubyi n'abapfakazi ubarebeho. Yezu Kristo bose bagushimire, kandi iri shimwe nanjye ndiguhereje mu izina ryabo bose. Yezu rero urakoze ko wumva gusenga, urakoze ko wumva gutakamba. Ndabizi neza yuko amagambo menshi nakubwira atari yatuma wumva irishimwe, kandi ibitambo nagutambira ntago ari byo byakubabaza, ntago ari byo ushaka, kuko icyo nagutura cyose ni wowe waba wakimpaye. Ahubwo igitambo cya mbere ngutuye ni umutima wanjye umenetse, ni umutima wanjye ushaka kugusingiza, kandi numva nshaka kukwitirirwa, numva ntashaka no kwitwa izina ryawe gusa, ahubwo no kuba nkawe Yezu. Ngiye nkubwira ngo ujye umpa imbaraga kugira ngo mbashe gukora ugushaka kwawe, kuko n'ukuri nabyo bisaba imbaraga zikomeye. Yezu rero turambuye amaboko tuyerekeje hejuru, n'ukuri ndashima kubwa biriya bibi byatubayeho, kandi nkagushima no kubw'ibyiza twabonye, nkagushima kubw'abo twashakanye n'abana waduhaye. Mu bibazo abana bacu baba barimo binyuranye, ariko reka tugushime ko bahumeka. Mwami wanjye, hari abantu bafite ibibazo byo guhora bashyingura bapfusha. Ndagushima rero ko atari twebwe, ariko kandi n'abariya bapfusha. Reka tubasabire gukomera muri wowe, bamenye yuko urupfu ari inzira itugeza kuri wowe. Yezu mwiza rero ndashimye mu izina ryawe rikomeye, ndasenze kandi nizeye ko iri shimwe rikugezeho, kandi abavandimwe turi kumwe muri izi nyigisho nabo batuye amashimwe yabo anyuranye, kandi bazakomeza no kugutura amashimwe yabo. Yezu nawe mubyeyi Bikira Mariya, nimwakira aya mashimwe nimwe tuyahereje, maze muyaduherereze Data ushobora byose, kugira ngo isi dutuye irusheho kugira amahoro. Urakoze Nyagasani Yezu. Bikira Mariya utarasamanywe icyaha, urajya udusabira twese abaguhungiyeho. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amena.